Igitondo kiza rero kwikiranye BTN TV aherereye hose aho uri burasirazuye burengera bwarya majyepfo amajyaruguru hagati mu mujyi wa Kigali katukubwire ngo igitondo kiza reka dusuze n'abantu bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda bari mu bihugu bitandukanye bari Uganda bari Tanzania bari mu biriya bihugu dukikije byose tubabwira ngo igitondo kiza by'umwihariko reka dusuze abantu bari mu karere ka Gasabo ka Kicukiro na Nyarugenge tubabwira ngo igitondo kiza dusuze n'abantu bari mu ntara zitandukanye Kevin karame amakuru Je nasuza abantu bari nyamashe. Umeze uteke vi? Meze neza cyane. Nakubona wa costume rwose wagira ngo uyu munsi ufite ubukwe. Kanisuriza abantu bari Rusizi. Eh. Uri Rusizi ndahakunda. Rusizi urahakunda? Nakunda nzakubwira impamvu. Eh. Rusizi ndahakunda. Nigize ngo utuma yumara y'iminsi. Basuhuze cyane. Abantu abikirere cyiza. Abikirere cyiza ariko ugeze mu Bugarama. Ikindi abantu baho. Abantu baho bagira urukundo bari hambo kuko barani nk'abanyekongo bameze nk'abagerwa cyane rwose nubwo mwaba mutaziranye nubwo mutumvikanye ubona mufitanye ubushirikiano cyane mugira uburyo rwose ukabona murashyikiranye neza buryarya nta rero ndabasuhuje cyane kandi ndabizi neza ko baba dukurikiye aha kandi bantu nabi kibungo kabisa kibungo naho ni sawa cyane uretse ko bitoki Itoki twari tuzi ko muri ano mezi batunga umujyi bagatunga n'igihugu ariko ngo byarazamuka twese byaranze mugana y'indirimbo y'abamuhanzi Kevin andi makuru y'iminsi y'icyumweru icyumweru cyagenze neza ugiye gusenga cyagenze neza yego nagiyeyo njye no muri korali cyane weekend abantu bakoze ubukwe rwose nk'aho ari bwo bwa nyuma muri uyu mwaka oya hari ubundi bukwe dufite mu cyumweru gitaha bw'umukobwa wacu Zeni wazasigira igifunguzo. Ninjye wazagisigira ariko nanjye nzagitanga vuba. Ntabwo oya ni Remi. Remi ntabwo uzi gahunda afite. Ntabwo njye amenya ibintu bya Remi. Gahunda vuba hanga ariko nanjye iri vuba hanga. Ngo rero nyamuneka Fabiola we. Ego ubukwe. Ufite ubukwe bw'umukobwa wacu witwa Fabiola. Tuzamutanga. Tuzamutanga rwose. Ururimi rwa ruguririya. Twashweje umwana. Twashweje umwana. Kuri Fabiola tuzamushweza muri kiriya cyumweru kwa gatandatu. Turizera ko n'imyiteguro igeze kure kandi nizere ko mwabwiye abakunzi ba BTN ko bazataha uriya bukwe. Narababwiye cyane. Mwese muratumiwe bakunzi ba BTN. Nta muntu udatumiye abantu bambwiye atari ko se tuze kubigenza gute ngo dushyikire umukobwa wacu. Ni kuri BTN ahangaha niho ubwo niho kuri Edikota ushatse waza ukareba Fabiola ukambwiye atari ko habari gani. Ariko utanamurebye wahamagara umwe mu banyamakuru bano kambwiye ati umva kanimero ka Fabiola. Ubu ngeze aho ndayakunda njye nyumva ndayakurikira. Yego. Nishimiye kwifatanya nawe muri ubu bukwe. Aha. Kevin rero Christian ni umunyamakuru wa BTN, ni umunyamakuru twifashije rimwe na rimwe dusesengura, ni umunyamakuru ujya gutara inkuru hirya no hino. Byabaye ngombwa kwiga igitondo tubana kubera ko Latifa adahari, Latifa agiye mu zindi nshingano zindi. Kevin rero ubwo turaza kubana kuva mu ikiganiro cyano nanga kugeza isaa tatu aho turi kugenda tureba byinshi bitandukanye byagiye bizenguruka mu gihugu kuko ariko wa mbere burya abari byinshi byaciye tuba twaravuye kuwa gatanu ku cyumweru tukaza mu bivuga mu cyumweru ariko tuba dufite ibyo turi buze kurasaho byanga bikunda yego uyu munsi rero turi buze kugenda tureba byinshi bitandukanye byagiye mu kino cyumweru ariko uyu munsi wo kuwa mbere tuba dufite ibintu byitwa imyubakire imyubakire mu mujyi wa Kigali byanga bikona niho tuba dufite uyu munsi wo kuwa mbere tuba dufite topic y'imyubakire noneho ubwo ngo turaza kugenda kureba ibyangombwa guhindura ibyangombwa by'ubutaka biri gutangwa gute ese biratangwa mu buryo buri nyabwo ese ntibitangwa mu buryo buri nyabwo hariho na gahunda yari imazeho iminsi cyane cyane mu karere ka Gasabo abayobozi nyirango ni Merald bagwa n'amaguru akamanuka kuri kariya karere ari kumwe n'abayo na bamwe mu bayobozi nyine bakarere bose abaturage bakahabasanga ngo nabyo turaza kubira kuko yabigarutse mu kiganiro berutse kugera n'itangazamakuru mbo turaza kwifashisha ko cyane cyane warabagiye mu mujyi wa Kigali n'ubundi bwowe ibyinshi urabizi turaza kubana mu kiganiro kugira ngo tuze kureba ibyangombwa mu mujyi wa Kigali bitangwa mu ryo nyabwo cyangwa n'impamvu abaturage bubaka akajagari uko biboneye ese babibonera mu gihe ndibuka ko ubwo twatumiraga umuyobozi ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali ahangaha kuri aya meza tugatumira n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo Vice Mayor Regis Mudaheranwa batubwiye ko ibyangombwa kubibona ari ibintu byoroshye ariko nyuma ya mikoro uyu nguyu ushinzwe imyubakire mu mujyi wa Kigali atubwira ati buriya byicwa n'aba injiniyeri b'imirenge aho rero byicwa n'aba injiniyeri b'imirenge aho ngaho se ko n'aba injiniyeri nabo usanga bavuga yuko ahubwo nabo bashyirwa hamananiza ariko waza kureba mu mujyi wa Kigali nabwo iyo umujyi wa Kigali watanze icyangombwa ni ukuvuga ngo akarere ntabwo gakupfura umurenge ntabwo ukopfura kuko icyangombwa cyaturutse hejuru aho ngaho
aho rero niyo ngaho umuturage niye gifite aho ngaho rwose bakubita bica abakubita yica yavuga ati mwebwe wapi wapi ngiye nabye n'acyo natwavugana niviriye ku mugi uvuga rero ngo ibi byago mu mugi wa Kigali utanga byagombye kunyura mu muri babaturage twita mudugudu akamenya ko icyo cyangombwa cyatanzwe yego kagara akamenya ko icyo cyangombwa cyatanzwe murenge akamenya ko icyo cyangombwa cyatanzwe na karere akamenya ko icyo cyangombwa cyatanzwe ntihagire umuntu yigira scoring ubwo nabonye cyangombwa cyabaye ku mugi wa Kigali biraza kugenda gutya na gutya na gitifu ndamukingira nako gitifu ntacyavuze imbere yange aho ni ikibazo kiri gupfira aha tunabivugaho turaza kwinjira kuko mu isaha ya mbere ubundi tuba turiba ibyaranze cyumweru mu myimisi tumazeho tutari kugira hari impfu zabaye Musanze abantu biyahuye hari izamuka rya essence hari message zindi kubona hanga mu gitondo kwizi telefone zacu aba police nabatangiye gutaka aba police batoya bavuga ko umushara bahimbwa ari ndica ntikize reka tube turetse kuvuga abaturage batari ubwo rero nabari mu bakimara kongezwa Kevin ahaje yatambuka izindi sirikarasiyo zitandukanye baravuga ati abari mu bongerwa ariko nibicuruzwa ku isoko ubundi byariyongereye uvuga mu mwarimu nimba arahimbwaga ibihumbi mbonge ndi mwarimu natanye impembe ibihumbi icumi ariko nubatse mu inzu uvuga ngo icyo gihe ifaranga ryari rifite agaciro kurusha akubu ngubu nahimbwaga ibihumbi icumi nta bindi biraka mfite ariko nubatse inzu y'amabati 80 nangahe hari ikame mu mugi rwagati hari kandi nta kandi kazi nari mfite bwari ubwari mu kandi iracyahari oya narayigurishije nje mu mugi wa Kigali narayigurishije aho rero niho reba ugasanga mwarimu nubwo yongerwa akaba ari guhembwa 80 nabingahe harabatangiye nabo gukomplaininga ego swat nabari mu nzego za leta swat nabari mu bakoze kera bari muri pansiyo abo bantu bose batangiye gukomplaininga ese biraza kugenda gute ahangaha banashimiye abanyamakuru ba BTN ati mwebwe cyane cyane mwarasakuje murataka mu buzinduru atariko imana ishimwe ubu ngubu biri kugenda biza mu buryo hari ikindi kintu rero cyavuzwe Keve icyumweru gishize n'ubundi tuzamukiye ku izamuka ry'ibiciro bya essence uzi ko umujyi wa Kigali waravuze ati twebwe tugiye gukora ibishoboka abantu bafite izindi modoka zindi bazi bakore nabo batangire batwara abantu ubu ngubu hari kampani imwe yamaze kwinjira mu gutwara abantu nabwo mu mujyi wa Kigali iyi ya Olivier yego yatangiye gutwara abantu aho ngaho ese biraza gukomeza nabo abaturage bafite kwasteri bazi batangire batwara abantu bamwe bari birukanye ngeka ko ubuye hafi nge ubiye ku gisozi kugira aha ngaha ni 700 noneho kuva natangira akazi kuri BTN natangiye nicyo amafaranga 500 ariko uyu munsi ni amafaranga 700 uvuge ngo abamotari batangiye gusamira hejuru ibiciro bya essence ariko wabumva aha ruhande rumwe wabumva Jonathan kuko niba muri ano mezi tuvuyemo ane essence igiye wa amafaranga 500 arengaho yego na amafaranga menshi kandi urabizi neza ko ayo meza ni niyo bamaze bari gutegekwa gukoresha mubazi hari nababihaniwe ku rwego rwo hejuru harabaciwe amafaranga buriya menshi ya mubazi yo kubita ari gukora kubijimije kuba yakuku urabizi neza ko hari bamwe bafatwaga ari bwa kiyatsa polisi agahita avuga ati uyakije nkureba bakabakura amafaranga kuva icyo gihe ntabwo igiciro cya mubazi kigeze kizamuka ari naho henshi bagiye bavuga bati ntabwo turi buze kuyikoresha nanibwira ko niba nta n'igikozwe ku giciro kiriya mubazi yego nta umutari uri bwongere kuyikoresha nibaza kongera kubihanirwa turaza kwitega ikintu gikomeye nk'icy'ubushize bakoze ntabwo bemera ko bakoze imyigaragambyo iba bwiti mwarigaragambije aravuga ati vuga uvuyeho ntabwo muri u Rwanda bakigaragambya hariya twari mu myiyereko ubwo rero niba nta gikozwe iyi mubazi niba ari bwongere kuyikoresha ntihagira abayihanirwa wenda bayihanirwaga bakihangana bakavuga bati nuku dushobora kuza kongera kubona indi myiyereko imyiyereko yo kubera gutinya inzego za leta cyane ndetse ko n'abantu uko bakanga cyane ariko bagenda barushaho kuba nk'ibyihebe cyane cyane ko biyeretse igiciro cya essence kiri ku mafaranga 100 n'150 igeze ku 170 biragenda bigaragara ko abanyarwanda bagenda barushaho kugenda biheba cyane cyane iyo utwaye telefone mu ntoki ku mugoroba nibwo ubona ko abantu bagenda babigihebe aho umuntu adashobora gutinya gufata Kevin gutya ahubwo ati zana wa muturage we zana anga bagufata batanayibonye baragira ngo nawe baragushikije bakagufata noneho bakajya mu mifuka bakagusaka reka turebe ikirimo zana turebe ibintu bisigaye mu ngo uyifite gutya
akaba yayibonye akaza ariya akaza gukurikiye noneho hari uza avuga ati reka nge kureba muri ya mifuka yagarare grimatri maze gusa kimaze imenye gifitanga ubona yuko rero ni ikintu kimaze gufata indi ntera ha handu umuntu agufata rwose Jonathan nta kintu ashingiye ati reka gusa nsake ejo ari umuturage twamanukanye ngiye guhanya bugogo iyo ngiye guhana inyurira hariya hirya kwa ba umuhanda uyu muhanda uhinguka mu gatsata kwa mirongo niho nyuramo niho n'abaturage benshi banyuramo kuko tababira hafi no kuvuga ngo bimunira amafaranga y'itano y'ubwato bwo kwa Blaza bimunira amafaranga 200 ya taxi kuvuga ngo akoresha imbaraga z'umubira akavuga ati ngiye ngiye mu isoko tunasaba n'umurenge wa Gisozi ko wafasha abaturage kubakora muhanda neza kuko ufasha abaturage no kuvuga ngo uyu muturage adafite ashobora kuba afite inoti ya 2 avuga ati ngiye gushaka mu imboga reka ninyurira umuhanda ngire nikorera imboga zanyu nziza ni urumva amafaranga 400 yagomba kwishyura ku bwato cyangwa ku igare cyangwa kuki arayacunguye kuko afite inzira aribuze kunyuramira muhingura mu gatsata agajya akajya kunkunda amahoro cyangwa akajya hari akundagara akagura imboga zakitahira ejo twaratandukanye mu gitondo arambwira ati hano hasigaye saa 12 hasigaye hari abapolisi n'abasirikare bahagarara ati icyo bakora ni iki aturagira kubaza ibyangombwa atari ko hirya hari ati hari bigabo biza bigahita bigushikuza telefone ntibitinye n'abasirikare ntibitinye n'abapolisi urumva rero kudatinya abasirikare inzego z'umutekano kudatinya izindi nzego zindi zigenda ziri inyuma ngo ko inzego z'umutekano zirazamaye ari ahantu nzi bambuye umupolisi afite yambaye nini fomu ari aho nzi nange zo bibye umupolisi ubwo batobora inzu bamusanga mu zuba twara televiziyo atari mu nzira agenda atari mu rugo atari yambaye umwambaro w'akazi harahunze umupolisi rwose bamusanze mu kazi bamusanze mu nzu baratobora bamusanga mu nzu arambwira ati ryama dutware televiziyo tiryama isinziriri ati ubwo ni wiyorose yorose twitware televiziyo niturangaza kuyitwara ubwo ngubwo urabyuka iyo wavuze induru abaturage bavugaga bati babarasa nta kindi kuko abantu bo bamaze hari abantu bamaze kwiheba oya kwiheba nta kindi ni inzara no kutagira akazi kuko iyo abantu urubyiruko rudafite akazi byanga bikunda ari bikorwa rukora ukabona rumeze nk'ibyihebe ari umusore w'urubyiruko twaganiriye ni mugoroba afite akazi yari umumotari afite moto ye yafashwe na polisi irimo amafaranga 500,000 yego aravuga ati urebye iyo fakture hariho amafaranga ntanazi uribaza ahantu banciye amafaranga 80,000 ayo mafaranga nayo konzi ko kontrivasi yabaraya ibyangombwa bariya ayo mafaranga 80,000 ko ntaho ari ntaho tuyaza ubona rero ko ni ikibazo gikomeye cyane ariko ubwo reka twizere ko inzego nyine bireba ubwo hari ikintu kiri buze gukorwa ikibazo kiriho ni kimwe nuko nabo bari kuvuga bati uyu mushahara aho ugeze abaturage baravuga bati ibisambo biri hano byana ni irondo byana ni abadaso ukeneye abapolisi n'abasirikare kabisa ariko nanone niba harimo kukanuka kavuga ngo mbese ko natwe twari dukwiriye kuba twakongererwa umushahara ukaba wazamuka mu minsi yashize mu kwezi kwa gatanu tuganira na guverineri wa banki nkuru yego yari yabigarutse ubwo turaza kubigarukaho tugeze kuri kera kintu cya polisi cy'ibiciro bya esanse yari yavuze ko muri kuno kwezi kwa gatandatu ibiciro bizamanuka kandi uko iminsi izagenda yigira imbere hari icyizere ko n'ubundi bizagenda bisubira hasi ariko urabona ko ari ikibazo gikomeye cyane ngo reka turindire turebe turaza kurindira cyane ariko burya iyo abaturage bafite inzara reka ko nirizamuka rya esanse na mazutu ribuze kugira ikindi n'ibiciro biraza kwiyongera muri karitsiye kuvuga ngo nimba umuntu yazaga kurangura hano mu mujyi akaza kurangura afite amafaranga 500 kuri moto ikaba igeze kuri 700 urumva ko isabune yaza kurangura hano mu mujyi nayo iraza kwiyongera kubera ikibazo cya esanse kuvuga ngo ibintu n'umwe ari nawe gusa n'uye importa ibona abanyirizo baraza kuyizana mu Rwanda n'abanyirizo baraza kongeza n'icyo giciro cy'indege n'indege n'abazana biriya bintu byo mu nyanja mu bwato biraza kuba bari kujya kubifata kuri Mombasa n'i Dar es Salaam bari buze kubizamura yego birumvikana ko byanze bikunze yagenda byigira imbere babizi ko esanse itigira ingaruka ku bintu byose esanse ikibazo kiri esanse ariko n'ubundi turaza gukomeza n'ubundi nabonye abasesenguzi bari kuvuga ati nta karaba esanse ishobora kuzagera ku 200,000 byanga bikunda cyane umunsi rageze ku 200,000 no kuzaza ntongiye kuza nambaye izi nkweto nkajya nshaka inkweto zirya ngufi kaza gukanyaga nta mvuga ntireka nitahire ku gisi oya kuzamuka nirukanga bisara bishobora kuko
mbaje mu kiganiro n'ugomba kuba ndi fresh ariko kwagutaha kwagutaha ushobora kumanuka buhoro buhoro ugenda ukimbagira gahoro gahoro ukabona igeze ku gisozi wowe rero ukorera hangaha afangaha utuye hafangaha ari kujya kuri tere byanga bikunda cyane ingaruka zizakugeraho mu buryo umwe cyangwa uwundi cyane rwose nimba ushobora kujya ku gisozi gukabara inkuru ariko ubwo n'ubuyobozi bwa BTN ubwo ngubwo ibyo ntuza no kubyivangamo aho biba bireba ikigo ngaho ariko ikigo byanga bikunda nacyo ari ingorane kinyera kigira twebwe tunareba nyine tukavuga ati nta kundi twabigenza ubwo ikigo nacyo gishaka ibisubizo icyo gihe cyane ikigo gishobora kugura moto yacyo kavuga ati reka dushyire iyi moto ahangaha abari kishinzwe gusa kujya kujyana abakozi kuri tele no kujya kubavana yo nta kindi kintu ubwo burya ni ingamba zimwe bamwe mu bantu bagenda bafata zitandukanye ise tubanze tumwumvira mu gitondo ndu bakiriya bacu ari giye ari bo baduha amakuru bitiye nalo baramutse neza Celeste motari Nyamata mwaramutse mute? Karamutse neza na mahoro. Ariko nyine twanze ni ikigeragezo. Cyabaye ikigeragezo. Cyabaye ikigeragezo gute se kwambwiye ngo ukora ijoro gusa abantu b'ijoro ntabwo uri kubabona. Oye, twanze razamuka ntabwo bavuga ngo natwe twongereho n'igiceri ku rugenda kumariya yandi. Ntabwo mwumvikana se mwebwe, ntimwumvikana n'abo mutwara. Nuko itunda. Fande nabasigaye arirara. Umuntu ashobora kugira imyenda myinshi kuri plaque ye. Yego. Impamvu ni uko ushobora guhagarikwa na polisi. Guhagarika ntiwemere. Ikandikayisha ikakwandika kugira ngo igere muri 80 ishobora kuguhagarika ntiwemere cyangwa ukaba uyihaye umuntu nawe bakamuhagarika ntiyemere. Ugahita bakwandikira sase 50,000 bya sa perime. Iyo amaze kubamenyesha ubigenza gute? Warayishyuye ntibayireka wowe? Kugira ngo ucungure moto wigurishiriza ingurube zawe? Ni ibibazo bikomeye cyane. Ego, ariko nyine turabakunda cyane. Muzatumira ku munsi. Uzaze kabisa kuri BTN se ko ari yanyu BTN y'abanyarwanda ntabwo ari yacu ni y'abanyarwanda. Ndakunda cyane mugira umunsi mwiza umutorize na Latifa we yagiye. Ya Latifa ari mu nama y'akazi urakoze cyane. Ni umujene wacu ndamusuhuje. Kevin Christian, reka twakire undi muntu. BTN alo? Wi zamurijwe. Yego, baramutse neza? Yego. Sibomana Tivere. Yego, uherereye Sibomana? Ayo, ndi ku Ruyenzi. Ku Ruyenzi hakurya aho ngaho ni mu mujyi rwa Gatabo ngaho naho. Yego, yego. Kibazo cya esanse kiyongereye urakivugaho iki? Abana, ibibazo rero ni danje rwose nanjye dore nkora akazi k'ikimoto. Ubwo rero. Ubwo? Ukuvuga ngo nyine ahantu biducangirura ni hamwe yego none ni ukuvuga ngo ibiciro bya mubazi biri hasi cyane ku buryo ukoresheje mubazi ushobora no n'ibihumbi 10 nayo niyo esanse wayigura uwo munsi wayikoresha ariko ntiwasubirije uko guhita ariko namwe muri kuduhenda kuko kuva ku gisozi nishyuraga 500 mwashyizeho 200 200 subo yagiyeho ni ubona ari bihwanye wageze ngo nubwo tuyashyiraho wageze ngo umunsi wose wayarangiza bataragukubita 10 ubwo rero kwandika 10 wazitaye 10 ari no kuntu umupolisi umugeraho umaje kuyishyira agahita kwandikira akavuga ngo uyishyize hari uko mbonye none ubwo nitwe mwihimurira twebwe abagenzi twebwe abagenzi nitwe mwihimurira oya ntabwo tubihimuraho ahubwo tugerageza kumvikana wese hari umugenzi turatwara atemeye amafaranga twumvikanye hari uwo dukora mu mufuka si uburenganzira bwiwe yumva bishoboka turamutwa yumva bidashoboka nyine arategereza moto ziba ari nyinshi mu muhanda hari uza akayeme hari uza akayeme nanjye niko nyambigenza ariko wa mugani moto ziba ari nyinshi ari igihe wigira sitori nkabona undi ugiye mu cyerekezo akantwara nyine urumva biterwa n'impamvu ariko akabazo kuri mubazi ukuntu bimeze
cy'ahantu kugataka kabiri ngo ku hagati y'ibirometero ngo 25 ngo na 40 ngo na amafaranga 185 yego kuvuga ngo muri uyu mujyi wa Kigali ibyo bintu bakoze hari nta moto ni nimwe ishobora kugenda ibyo birometero 25 mu mujyi wa Kigali kuvuga ngo ako gace tujya tugakoresha keretse bya bindi biba bibaye bitunguranye buri nko mu mujyi ukabona umugenzi ugikabuga kandi ibyo nabyo ntibihoraho arimwe mu kwezi cyangwa se ukazana mubona na rimwe mu mezi atatu yego kuvuga ngo ibyo birometero hagati ya 25 n'ija na 40 bizagireho kuko ibyo birometero ntitubikoresha ntibinakoreshwa mu mujyi wa Kigali urakoze cyane kaduha ikaze undi muntu wundi ndabona rwukomanga ahangaha keve rero iyo dutangiye ikiganiro tubanza kumva abaturage uko bari kuwa mbere tukumva imbibazo bafite tukumva ingene twabikemura rimwe na rimwe ziko ari igihe tubona ibibazo ahangaha tukabwira ati nyabone keve simbuka simbukira ahangaha urumva abamotari batangiye kwivugira ariko n'abaturage ubu ngubu bwabo batangiye guhura n'ingorane ku kibazo cya esanse bitiye naro mwaramutse neza gabanya televiziyo yawe kugira ngo twumvikane nayirangije yego yego hari ikibazo cy'abamotari murimo kumuravuga kiri mu mpande zose hafi ya zose hari uburyo bwa mubazi ubwa mbere ubona gutumvikanwaho hagati y'umugenzi n'umumotari yego ubu ikindi cya kabiri umumotari mwaka avuzeho cyitwa asiranse asiranse y'umumotari uyu munsi asiranse y'abamotari kuva kuri moto imaze imyaka 3-4-5 iri hafi ku 200,000 yego urumva ni uko ngo umuntu ufite imodoka ifite asiranse y'abantu bane uyu munsi yego ifite asiranse iri hasi kurusha motari kandi motari atwara umuntu umwe yego icyo nacyo ni ikindi kibazo reba esanse aho yageze urabona ni ikindi kibazo yego kandi Jonathan wibuke neza ejo bundi muri covid umuntu wa mbere leta yatekerejeho ni motari kuko buriya abamotari nibo bantu bahawe ibiryo bwa mbere ku isonga bari bashonje nyine basonje bari bashonje bamwe bakibaza gute urubyiruko rufite imbaraga ari rwo rufite crise ahubwo ni gute umuntu ufata ku mafaranga buri munsi ku wundi ari bujya gufashwa noneho muri bya bihe by'ibiza kandi zimugire ngo mu iki byarabaye mwarabibonye ndaza na kaza niba wenda atarabibonye oya motari baradutwara buri munsi ari giye gutwara akakubwira ati reba iyi patarosi y'umurana buri munsi ntabwo nshobora guhindura ipataro kuko ntabwo bushobozi ntabwo mfite none si bwana Jonathan niba umuntu ukora ku mafaranga buri munsi akaba ashobora gufata inoti ya 5 akaba ariwe muntu wa mbere ushobora gufashwa akaba ariwe muntu wa mbere uhorana amarira niyo koperative zabo barabambuye ni ibintu ubona bidasobanutse nyine ikibazo cy'abamotari kugeza ubu ngubu uretse umukuru w'igihugu wakinjiramo akagikemura abandi cyarabananiye ari ruracyarabananiye ari izindi nzego zarakinaniwe ni ukuvuga ngo abamotari ikibazo cyabo ni umukuru w'igihugu gusa uzagikemura ntawe ni muntu uzagikemura nk'uko yakemuye icy'abarimu n'icy'abamotari nacyo ashobora kuzarya mu munsi umwe akagikemura rwose uriya mubyeyi nagira nitugira amahirwe akabyumva niwe wenyine uzagikemura kuko buriya ahereye nko kurasiranse agakurikiraho ibintu bya mubazi motari yagiye yambara agapantaro kazima ariko se niba utuzana mubazi ubundi mubazi ukayizana kuri moto yanjye naguze utabanje kungisha inama si ikibazo wowe ukaduka ukavuga ati mubazi igiye kuri moto yawe ese ari umuntu wazana cash power ku nzu yawe ukemera ntibishoboka kuko buriya hagati y'umugenzi na motari nibo bakabaye bumvikana uribaza ngo iyo mubazi ya gatatu ihuza uruhe ruhande nyine kereka nimba yari coga mu kugira ngo dutware abanyamahanga kandi coga mu yararangiye urakoze cyane yego keve rero nibyo tuba turimo akanya ku kandi reka twumve n'uyu nguyu bitiye nalo gabanya televiziyo yawe twumvikane mwaramukanye amahoro umumotari ko mwazindutse mutubwira nuko esanse yapanze yego ntakaraba ahubwo ntakaraba abapolisi nabo wagira ngo ntakaraba abanyarwanda bagenzi bacu ufata wa musobanurira ntakuntu ndi murumuna wawe cyangwa ndi mukuru wawe wafashije byibuze wawe mugenzi wa 400
nani nyungu yicara cyuje ndakiriho ni cyane mu bazuba kangura ho 40 Nta kizere kuko hari rimwe bifi binini bishaka kurya abamotari bitakoze. Nta mudepite se wabonye ari kurekarama nawe moto ye ngo niyo bamotari sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo ikibazo cy'abamotari uretse umukuru w'igihugu uzagikemura abandi cyarabananiye. Iyo tubugisha ukuri. Nabonye naho basigaye barari banabacunga ahubwo akagenda kijya mu gahigini kugira ngo akwandikire gusa. Afata plaque waje kubona nje bigeze kunyandikira ndi mu rugo ndyamye mbona message ngiye kuri police ndiburanye barambwira ngo bazasubiza mu gitondo baranyandikira barambwira ngo ngo bafusanze ibyo naburanye ari amafuti ngo nishyure. Nta buryo tari kuba ari amafuti nyine ugomba kwishyura byanga bikunda. Nundi bandikiye ari ku isaba taravuga ati nyende umudive sinya nkora moto yanjye iri mu nzira aravuga ati wapi genda wari wayiteje undi muntu. Inkuru twarazibonye ahangaha z'abantu batangiye gusakamburizwa amazu kugira ngo bave mu nzu z'abandi nyine kubera ubuzima butoroshye. Ahubwo ikintu mbona n'ibitagarukira hafi hari umumotari bazahagarika arimo amadeni menshi n'ibyo bibazo byose dufite ubupolisi n'amahagarika nabura ahantu amukuye perezida mugomba amwurire atarugonze nk'umupolisi ngire ngahari ampaye ngahari ni nko kugonga umukindo nabyumvise keve ibi nabyo biratera ubwihebe asante sana urakoze urumva ko natwe mutwara turi mu kaga byanga bikunda urumva nanjye nabigenderamo kandi ngewe ndi nzira karengane nateze moto nzi ngo nteze moto ahubwo nteze ikihebe urakoze cyane urumva keve ikibazo cy'abamotari kigeranye nagifata intera kigenda gifata intera kane ku kandi ubwo rero nabyo urumva bigira ingaruka ku muturage bigira ingaruka ku mugenzi bigira ingaruka kuri twese iki kintu wenda cya esanse ukurikije uburyo kivugwa muriya kuri bano batwara abagenzi mu modoka yego bagira amafaranga leta ibaha ikanagira ibyo yigoma ku misoro ubundi uyu muyobozi wa Ernest yavuze ko hari inkunganire bashyizemo miliyari nimba ari 10 yego ku buryo ubona ko abamotari bo wa mugani ntibabareba ntago babitaho katwumva uyu muntu utamuniganye ijambo bitiye nalo wi igitondo cyiza muri bande muherereye he bavugana na Gilbert muherereye he Gilbert muherereye he
na umotara umotara bose urumva ko bazindutse bari kokereza yego boko bagenzi bacu bari kubivuga na kubesha kuri mo na ngarimo abantu imitima imaze kuzakuka bitewe na polisi y'ubwanda wabona imbere yawe gwamu ari kumubona nk'umuntu ukuzana na mahoro ahubwo uhita utekereza kuko ari umuntu ugiye kugira nabi hano ubu dutwaye agahita akanda kuri mubazi igahita yaka akavuga ati buriya ndabarangije nanjye ibyo nyine yari igihe bigenda gutyo kwa kubaruka avuga ati nubwo ni nkoresha amazi bitewe n'ibiciro bya santa bigeze ukavuga ati nubwo ni nta kintu ndabonamo wamushyizeho rero wamubona imbere yawe ukitwaranira kugira ngo ukande kuri mubazi ye kuri iyo mpaka ariko muri iyi minsi ibyo urebye aho mubazi yanzuye urebye n'abamotari bari gupfa yego bishwe n'impanuka nibo benshi kuruta uko impanuka zari zisanzwe mwakize ba bandi bitwa inkera noneho muhita mukubitana mubazi ndetse twagize mubazi yaje noneho ari yo kurangiza abantu kuko nk'ubu mu minsi iri imbere hano bamugana gitsina hari umumotari wari uri kuzamuka yego azamuka yerekeza gitsina muri rompuwe akihagera imbere ye ndabona abapolisi bahagaze mu muhanda yitwari inyuma arangije bahita bamuhagarika muri uko kumuhagarika arangije ahita banarafunga kugira ngo bagahita bamwandikira kuko iyo wibeshye ugakomeza bakwandikira amafaranga menshi cyane kuruta ayo watekerezaga ushobora guhagarara ukakwandikira icumi ariko wakomeza wagenda hari igihe ahita akwandikira ibihumbi mirongo itanu akanabirenza bitewe n'ibyo atekereza ubwo noneho ukuntu byaje kugenda we yarahagaze mu guhagarara ariko nuko ahagaze bamutunguye bitewe nuko bakunda guhagarara ahantu mu gakoni bihishe ku buryo bagira ngo bahita baguhagarika ubwo noneho bitewe nuko yaba bavuyemo bamutunguye kumwe baba bihishe mu ikoni afunze ahagaze imodoka yari inyuma ye ahita imukubita ahita yuma ubwo rero waziye ukavuga ati ubu n'umuntu uba uhagaze ahantu mu ikoni arihishe aragucunguye araguhagarikiye urebye kwirukanka kugira ngo bataza kukwandikira menshi amafaranga arenze wacya ngo urahagaze inyuma yawe n'ubundi rupfu ukahita uboneka naho wareba ugasanga nk'abantu batojwe kandi bakora akazi kabo neza kandi bashaka kutuzanira amahoro ntabwo banakagombye kujya bajya kutwihisha muri make mumeze nk'aba muntu wari uri mu giti aravuga ati nanatani woko ari mu giti cyuka kiri hejuru hasi harimo ingona ishinyitse amenyo ku butaka ari igitare kimeze nabi cyane niko mumeze cyane kuko tuzeze ni hasi n'ujya inyuma n'usubira inyuma urapfa n'ujya imbere n'ubundi barakwandikira porobleme kabisa nubwo urahagarara inyuma bakakugonda ni ibibazo n'estresi ariko hari ikintu twaje kubona dusanga hari yego abamotari mu mujyi wa kigali badufata nk'aho dushobora kuba hari turi n'abantu batazi baturutse mu kindi gihugu bakora ubwo basabura ubw'igihugu babutwara ntacyo murabona ahubwo n'igihe uzajya upariko ukavuga ati moto nimuyitware n'ubundi birarangiye n'ubundi hari niko bimeze pe naho mudatwara hari izo hari bazavuga ati mwese tubakuye mu kazi hari izo moto zanjye zose turazibambuye mukore mu gukorera tuzajya tubahemba kuko n'ubundi ariko ni nako bimeze n'ubundi aho ukorera mu bazi wakoresha mu bazi moto ni yawe wiguriye ugakoresha mu bazi bamara kuyikoresha amafaranga niba ukora ibihumbi icumi wiriwe ko burije nimugoroba utashye amajoro niba ari ibihumbi icumi ubonye ukahita ubara amafaranga ya esanse wakoresheje dore ko esanse iyo yazamutse waba ari ugasanga wakoresheje ibihumbi bitanu none muri bya bihumbi icumi muri mubazi ugahita uhaveretamo igihumbi n'uduceri duke nimara kuveresha igihumbi nyiri moto nawe umuveresha ibihumbi bine ubwo koko kuri umuntu uvuga ngo uraharanira iterambere cyangwa uzagura ipantaro iyo pantaro uzayigura ute urebye ugasanga aho ushaka umufuka isigaranye icyo gihumbi nacyo urakiriye nicyo kigutunze kigiye mu gifu cyawe umbwire niba waderishije uwo mubyeyi ibihumbi bine bye ayo ni amahirwe niba ufite n'umuntu uverishije ibihumbi bine kuko abenshi ni bitanu urakoze cyane murakoze cyane gusa nyine ni ukujya mutuvuganira gusa perezida niwe wabashaga kutuvuganira bikumvikana kuko abandi bose byaranze koperative zaraturiye kuko twagiye kugabana twera tujya ngo tubagabane ibitere magana ane kuko waratanze amafaranga menshi cyane imyaka n'imyaka kuko atari ikibazo abatutse abaye benshi ntiyatari kabisa ngo tuvuge
murakoze cyane Kevin, ndabona amasaba duhaye uko amazi ageze, reka twamaze turagaruka mu kanya. BTN Event Live, uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona ngubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo, nibatugane, waduhamagara kuri 0788 542 45 cyangwa 0788 667 458. BTN turayoboye muri services za live. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye, zabe zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Orange Electronics and Computer Limited, ya mangazini mu mujyi wa Kigali azwi ibikoresho bya tekinoloji zira pirate, ikaze mujyane n'abandi mu cyerekezo mwigurire mudasobwa zimwe zidatetereza abazikoresha, imprimante na photocopieuse, frigo na cuisinière bikomeye. Orange mwashinye kandi yasanze icyubahiro cyanyu gikwiye kandi kanyuzo, maze yibaruka Top Furniture Market. Aha ni habasirimu bagurira za ntebe z'akataraboneka zo mu ruganiriro, izo mu biro, izo mu busitani no kuri scene. Ikiza kurushaho kandi nuko iyuguze tugutwaza tukaguha garanti y'umwaka wose, kuko twizeye ubutajorwa bw'ibikoresho byacu. Tambukira kwishima muri Orange Electronics and Computer Limited, imbere y'isoko rishya rya Nyarugenge, neza neza iruhande rwa Feruge, cyangwa se usimbukire ku Kicukiro ni ku cyapa cya mbere cya taxi uva Sonatube werekeza Rwandex, iruhande neza neza rwa station Kobile. Wanahamagara kuri 0738 53 35 92. Reka abadukurikiye bari rusi tubabwire ngo igitondo cyiza, bari Nyamirambo tubabwire ngo igitondo cyiza, reka twitaba abaturage b'ikigano n'icyo abaturage bitiye. Nalo halo halo ngaramutse neza ariko byuka nda mu kiryamye. Yego, ega muka rwose vuga cyane, ijwi ryawe ntabwo rikumvikana. Mvuye kure ya Mariviane, ndi mu karere ka Gasabo. Yego, Bumbogo. Bumbogo hejuru aho ngaho kwa hari kwa Rugabirwa, ariko hari undi mu gitifu yitwa Ndere Yura gitifuri. Ndewe yarahavuye ari hane Remera. Eh. Yego, tubwire. Ku gitekerezo cy'imyubakire mu mujyi wa Kigali. Ariko ni byiza mutwibuka kandi munatutekereza ku iterambere ryacu. Yego. Tubanje kubashimira mbere na mbere. Murakoze cyane. Kuri tuba twishimye cyane. Ariko noneho buriya tukaba dufite ikibazo kimaze igihe kirekire ku muhanda. Buri munsi sinzi umujyi wa Kigali nimba wenda ubona amafaranga yo kwirirwa mu muhanda bapima. Dufite ikibazo cy'umuhanda uturuka mu Izindiro ugenda ukagera Nyacyonga. Ndawureba uyu muhanda buri munsi irirwamo abantu bapima, abandi batera impambo. Ndumva abameya bamaze kuvaho ni benshi bavuga ku kibazo cyo kuba bagukora. Baraza bagatera impambo, barangiza bakagenda, bakaza bakandika ku mihanda bavuga ko bagiye gukora. Ariko bikarangira tukumva ngo meya yimwe. Ni uguha abantu icyizere buriya kirya kiraza amasinde. Natwe niko tubibara, kandi noneho tukagira ikibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ajya atubwira yuko
nta muntu numwe yemereye ikintu ajya agenda mu mwenda cyangwa icyo yemeje adakora kandi tuzi ko uyu muhanda ari mu bintu bashobora kuba barahize by'uyu mwaka ariko mbona uyu mwaka urangira utanatangiye yego ubwo rero tukaba twavuga ngo urumva mu bijyanye n'iterambere ry'umujyi wa Kigali muri abantu benshi uzi ko bakurikirana cyane cyane umuhanda wa kaburimbo kandi ubona ko hano hantu ni hafi y'umujyi wa Kigali se mwatuvuganira mukatubarize se iki cyizere abaturage bose bahora bararamye bameze nk'abamukobwa mukamwatubariza meya y'umujyi wa Kigali mukamubaza igituma uyu muhanda udatangira se agakura urujijo mu baturage akatubwira ngo byarangiye umuhanda ntuzakorwa abaturage nabyo bakabiha mbo sinzi nimba nakurikiranye ikiganiro twageze ahangaha witwa Ndahiro Valens papa ari kuvuguruza umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ubushinzwe imyubakire avuga ko yavuze ko umuhanda nduba uri gukorwa kandi ari kubeshya aho rero no kuvuga ngo ni za politiki wa mugani ni nduba bafuba uno muhanda uturuka zindira ariko ngire ngo muhanda katabarwa ejo wundi mu kiganiro yagorutseho avuga ko uri mu mihanda kuri ubu ngubu bigiye gutangira gukorwa nibyo umuturage avuga ati bivugwa buri gihe umuyobozi wese ugiye aravuga tugiye gukorwa ariko kugeza ubu ngubu ntabwo gukorwa no kuvuga ngo bizezwe ibitangaza kugeza ubu ngubu oya ndubwo ndavuga ibyo nabwiwe cyangwa se ibyo twasubijwe nk'igisubizo twahawe we yatubwiye ko uriya muhanda ni cyiza cyawo yego nuko ari umuhanda utazagorana utazasaba kumwe baza kubarira abaturage kugira ngo babe babakuramo yavuze ko uwo muhanda tuwe neza uturiwe neza bityo rwose uri mu mihanda iri buze gutangira gukorwa ngira ngo nuriya wambuka birembo gasanze yego hari imihanda igendanira na uturagera cyari kuri mikoro za BTN TV oya ndibuka ko bavuze ko rwose ari umuhanda uri reka rero dutegereze turebe ko umujyi wa Kigali uzagukora njyanga bikunda bakurikiranye televiziyo uko ibyifuzo byanyu abaturage bari kubyumva urakoze cyane noneho rero ikindi wenda ntatinze yego ni ikijyanye n'imiturire miturire gusa wenda ubona yuko sinzi nimba wenda ari ikijyanye na serivisi iri mu butaka cyangwa muri bya master plan yego nako gace kamwe na kamwe hari abandi kabasaba ko babashyira mu miture myiza kubera guca akajagari ariko ugasanga byagera mu mujyi wa Kigali biratinda kugira ngo ya master plan usanga barayishyizemo ariko icyitwa fiscal plan ugasanga ntabwo bayikora vuba urakoze cyane noneho ugasanga ba bantu urabona hari nk'umuntu uvuga tereka nshaka amafaranga mbe nayaguza ukuntu natura ahantu heza yego ariko kubera gutinda kubera ya fiscal plan ugasanga umuturage agiye kwicira inzira mu buryo bwo kubaka inzu atateguye urakoze cyane mukamwatuvuganira mukabwira abantu muri master plan bari kumva byanga bikunda sinzi nimba ujya ku biro byose by'umujyi wa Kigali BTN babashyizeho mu gitondo kugira ngo baze kumva ibyo abaturage bavuga ibyo aribyo byose urumva nk'ubu ngubu urugero nkanga twebwe dutuye mu mudugudu wa Gisasa urumva fiscal plan abaturage bubatse nabi biragaragara yego ndamwazi mu kagari kangara ndahazi ntahazi muri Gasabo urumva fiscal plan yabo nk'abaturage nk'abanze kubaka benshi barabangiye bitewe nuko na fiscal plan ariko master plan kwereka yuko ari imiturire ako wajya kwaka icyangombwa ugasanga ntabwo bikunda ngo na fiscal plan hano urakoze cyane turabafasha urakoze cyane reka twakira abandi BTN alo keve rero ikibazo cy'imihanda tugiye kukijyamo cyo turaza ku cyaba ari ikiganiro twakora kuko hari umuhanda uva Karuruma werekeza Gisozi ni agace gato kasigaye uretse ko nabonye bari guteramo imambo wa mugani w'umuturage nimba ari ukubamba abantu kugira ngo ujye ku muhanda ugiye gukorwa simbizi ariko nabonye baratemye imambo aho berekana ikiraro kizajya ni ukuvuga ngo kari akantu kasigaye ni gatoya katabarwa tuvugana ubwo yigize nyibwira ati kasizwe na ya kampani yacu nuko yarambwiye ati ibi ni ibintu byoroshye ejo bundi tuba twabikoze hari mu mwaka ushize ibi mwaka ejo bundi ivumbi ryazaze na ntuza na cugama igiye kubanonya ndamubaza yarambwiye ati ibyo ni ibintu byihutirwa ku nakantu gato gasigaye kwibaza aba bantu bizeza abaturage bitangaza mu gihe umukuru w'igihugu avuga ati imvugo niyo ngiro baba bari kumva umukuru w'igihugu ibyo avuga baba bari kurwanya abaturage baba bari gutuma abaturage banga ubutegetsi kuko abaturage nubwo bigira gutya turashaka umuhanda uriya muhanda wubaka n'abaturage ya misoro dutanga iyo utangira kwibugisha kuriya ngo imisoro ya kaka yabaye myinshi uko usaba umuhanda niko n'imisoro igomba kuba byanga bikunda iri hejuru cyane aho rero muze kwihangana kugira ngo leta nishaka kubaka imihanda iyo umuntu yahamagaye kuva kare
namwe mu bintore musore nyine bitiye nalo nalo ngaramutse aramutse neza muri bandi murereye yego ariko turase ku kibazo cya isanzwe na umutari Yeah, by topic. Kisoko rusange kibacyazamo ubundi buri meza abiri baratyana bakareba uryo kwisoko bimeze bakicaramwe bakavuga ati essence ubundi essence iyo hataza kujyamo nkunganire ya miliyoni miliyari 10 ari n'ubu ngubu uri kuvuga ibindi bindi nuko uvanga leta yashyizemo nkunganire ya miliyari 10 izo zashyizwemo ubushize ubuhashyizwemo 35 urumva ubu ngubu bashyizweho 35 nuko uvanga leta irimo yabera abaturage kuvuga ati ubu ngubu essence bigeze kuri litiro litiro bigeze ku 1000 nkabinga ariko iyo nkunganire leta ishyiramo niyo itumi bikiro bitagumeza gutumbagira nkuko twabitekereza yego abanyarwanda iyo kujya kurikije uko ibitekerezo byaje bitangwa yo gukumva abanyarwanda bigira ko leta y'u Rwanda izamu icyo giciro oya ntabwo ari leta kuko ikibazo kiri muri tuzare nko komisiyo ya fite eh Uganda Tanzania ngira ngo bajye batemberera imiti yagurishwa barayigura amafaranga. Ya miti kwihenda amafaranga bayakura he? Ukumva? Yego. Warangiza leta igashyiramo udufaranga dukeya wa muturage akabasha kuyigura amafaranga make. U Rwanda ni ubuntu. Ahubwo se murayigura ko nabonye aha ngaha umuntu agenda akayifata ahubwo akagwa n'ibyo kurya kugira ngo. Njye wari ikigo nzi ugenda bakayigwa bakagwa n'ibyo kurya ugatwara igikapu cyuzuye bya sosomu ukagenda winywera kabisa. Bakavuka igikoma cyo kuzayinywera. Iyo kuzayinywesha kugira ngo itagukegeta mu nda. Kwe kwibanda ku kibazo cya cyashe 200 na amafaranga wenda menshi ku giciro ariko be kurira kuko natwaraho batwaka amafaranga leta hari nkunganira ishyiramo itayishyizemo ubwo nta ibituturu kuvuga biba ari ibindi bindi reka bababwira ati kujya mu muhanda ni mutangaza cyose zigende bitindi ko baremezo miturire yazihambira korwa nta vumbi babona mu muhanda ikigaragara cyo na transport nabonye ivuruka none yamaze kwinjira mu mujyi wa Kigali mu gutwara abantu ubwo twagiye turi kokereza noneho na leta iraza kureka n'abafite imodoka ari zabo zisanzwe batwara abantu nibura abantu bagarara nk'abanyeshuri bari mu kigo bari gukora distance fix distance fix bagabanuke ku mirongo warahirye icyo gikurikije n'indi yo mutenze ku muturage uciriritse hasi yego ariko itegwe n'uyishoboye none se ubundi tugize transport zo gutega kwa steri ku buryo bworoshye wajya gutega moto nyine moto kuko batubwiraga ati kwa steri ni iminota kwitegereza 15 waguze ukayitegereza ikakugeza ku cyapa ukigira mu kazi ariko urahagarara ukamagura akakurya ukavuga ati mfite igihumbi cyanjye ahangaha reka ngiye motari n'ubundi ni wahandi n'ubundi ni yari yari abanyarwanda dushaka kubaho gifirimu kandi mu mufuka nta kintu tufite ariko ngiye ko abashaka kuba mu gisirimu n'aba bana bakeba bafite imyaka ingana ikiri mikeya ariko twe bakuru tuzi ubuzima ntabwo twagombye kwigira gutyo iyo abana bato ni bagombye kugira wenda kuko bataza amateka y'iki gihugu cyacu kuko ari abantu bavuye ngaha bakagera muri Kongo bari guhunga ngiye ko kuva ku gisozi ujya mu mujyi bitagombye kuba ikibazo ngo ugiye guhagarara ku muhanda guhagarara amasaha abiri umuntu w'umugabo kandagira numara gukandagira uri cyo abandi bajya kuri bategi bagende nibyo tuvuga eh najya isanze kandi gikurikiye na unganira kwa motari bari ko kuvuza induru kuko ntabwo ari isanze ntabwo isanze y'u Rwanda ijya muri moto induru yo bagomba kuyivuza kuko abamotari barabangamirwa sinzi ahubwo wowe ahuri abamotari barabangamiwe cyane nonese kuri isanze si kuri isanze gusa ariko ibiko ibibakoreye ari isanze gusa ibabangamiye bari gutuza ariko esanse irababangamiye twunganirana Kenzi polisi nimba ari leta yihemba cyangwa se ariyo yihemba niyo yihemba nyine urese itakufashe bari abamotari byagenda gute ariko leta y'u Rwanda turebere ku kibazo cya polisi polisi ubu tufata umuntu avangura mwandikiye
kamwandikira utawitaye ku kibazo runaka utitaye ku kibazo irusani none se ahubwo ore wabona umupolisi wibwika ahantu akajya gufata mutaka yandikira yibwitsa ahantu umuntu akagenda kisha mu kihuru akibwika ugasanga n'iminyi ishamba ari kwirwa fotora fotora none se umupolisi ari kwibwika kugira ngo ahane polisi tuzi ku inshingano zayo ari eshatu guhana kwigisha no kubabarira none se umupolisi niba yibwitsa ari guhana ari kwigisha se hagarara mu muhanda ubujye ataro ntiyemewe none wa motari nahagera ubujye ati ahantu nabonye hagaze umupolisi uko niko kwigisha kuze ikibazo gihari baje neza kwa ngwa motari bafite amafaranga amafaranga se barayakora nabo bari kwikirisa aba yakureye nibo batora mu mazi nibo baburi cyo kugaburira abana bo barangiza ngo muje ku muhanda muje gushaka motari ngo nuze ngo gatita wanjye ngo yamenye amafaranga ngo runaka ngo ni nayazana ngo ni nazana umubare nk'uwo ntabwo ndi guhembwe urakoze cyane murakoze cyane Kevin uvuye hangara akantu ujyanye bimeze bite eh turakagaruka mu kanya twinjiye muri yansanganye mu cyo isambiri zuziye tumaze kwinjira mu ngo turacyari kureba ibi ariko kino kintu cya isanse ndatukivaho tunagisozaho nakireba mu buryo bubiri uburyo bwa mbere yego ko ntacyo leta yabikora kuko twebwe nta essence dufite yego ntaho tuyicukura ministre yatangaje ko impamvu y'izamuka ryayo ku isoko bishobora guterwa n'impamvu zitandukanye twari tumaze iminsi dufite ikibazo cya Ukraine ndetse n'u Burusiya ubu hari ikindi kibazo gikomeye cy'intambara iri gututumba hagati ya leta zunze ubumwe za Amerika n'Ubushinwa yego barwanira ahantu bita aho nayo imeze gutya barashinyitse ubwo ni ukuvuga ngo iyo bimeze gutyo hari bamwe mu bacuruzi bizigama bakavuga bati oya niba ari uku bimeze reka tugende gake kuba twahita dushyira ibintu ku isoko yego ikindi cya kabiri ni ubwo bwikorezi bwabo ubwo mu kirere bwabo ubwo mu nyanja urabizi neza ko hose birahanyura yego aho naho rero harimo ikibazo gikomeye girango urabizi neza ko mu minsi yashize n'ikibazo cy'amatike y'indege nacyo cyagarutsweho yazamutse ko utega indege burya byanze bikunze abafite uburyo yifitemo cyase yishoboye niyo mpamvu tutajya tubumva wenda hano bataka cyase bavuga bati ibintu byacitse arabyimenyera nyine akavuga ati ibiciro byazamutse bati nta kindi wakora nyine urayitega ariko ikintu abantu bakwiriye kwitega ni iki ibi bintu ministre yavuze bareke kubeshya rubanda ikintu cyo kuvuga ngo reka twizere ko ibiciro ejo bizaba byamanutse uhagaritse ziriya ntambara kandi iyo ukibeshye abantu gutyo bituma hari uburyo batitegura byanze bikunze no mu mutwe nibura ngo bakizigama niba umbwiye yuko ejo nzarya sinirye sinirye aho wabimbwiriye ko nshobora ko nzarya hari ibyo nshobora kutitegura no kutitaho kuko ejo nzarya ya kuko mfite icyizere cyo kuzarya yego ariko umbwiye ejo ntuzarya nshobora guhamagara Jonathan ahubwo Jonathan ejo nshobora kutarya ninguhamagara uzanye uzantabara uzamenye kubwira abantu ngo ejo ibiciro bizamanuka hari icyizere ko biri bumanuke gute kire kuhagaritse zera ntambara zose ziri ntambara urayihagaritse ntabwo yihagaritse urabwira Amerika isubira inyuma hari izindi ziri gututumba hirya urabwira Ubushinwa se busubira inyuma urayibwira se yibwiza icyo none saho bayicukura uhafite access ushobora kuhagera ukavuga uti nyabuneka nimumfashe ni mu ndore maze ncukura ibyo ntabwo biri buze gushoboka eh guverineri w'abanyi nkuru nari nabigarutseho mu kwa gatanu gutangira mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yego yavuze ko hari icyizere kumusaburo w'ibiri busarurwe muri kino gihembwe twari tugiye mu cyagomba kurangira mu kwezi kwa gatandatu cyisarura yego bishobora kuzatuma ibiciro ku isoko by'ibiribwa bigabanuka ibyo ntitubibonye kandi twarabyiteze kandi twarabyiteze warabonetse ari nawe njye natuze kumfasha ku kintu kijyanye noneho na wa musaruro twifitiye wa hano mu Rwanda ku isoko ryacu rya hano mu Rwanda niba twabigarutseho niba
ubuto buzamutse yego wenda hano mu Rwanda ntago bakorerwa cyane dukeneye n'ubw'imahanga n'ibindi byo dukorera mu Rwanda se ni ibicyanga ako se n'ibijumba ibijumba se no kuvanga ibirayi ampaye n'ubuganira n'umuntu n'imboga z'ibyatsi uvuga ati ibirayi bishobora kuzamuka mukabona byisa 700 kiri yatangiye kuzamuka ahubwo ntubuge ngo biraza kuzamuka bivuze ngo rero gushira icyizere ku baturage kandi nawo bibona ko icyizere uri kubaha kigoye ni kwako ndubufite abana mu rugo kabwa ati ngiye guteka ikintu kibuye ahongaho n'ikinkiremwe ibibuye ahongaho kiremwe n'ibigiringi tahonga muraza kurya eh iyo batabonye ibyo barya bigenda gute icyaba kiza rero babwira uti ibintu byakomeye yego buri wese niba ari umukanda wizirike nimba ari kumanuka n'amaguru yimanukiye n'amaguru yego nibimanuka tuzavuga tuti Imana ishimwe leta nta kwitagize ariko nanone kubwira abantu ngo ejo biramanuka ejo biramanuka ejo biramanuka bikaguma kwa kundi bitumuti udasaving ubwawe ni naha handi haba cyakibazo cyo kuvuga ngo ntabwo igiciro cyamubazi turi bukizamure kuko ntabwo turi bukizamure muri uku kwezi kumwe hari kizere ko kuri ya kwezi bizaba byamanutse uruva motari tuzongera kongera kuzamura abamotari barataka muri rwa ruhererekanirwa cyakibazo barataka kandi ubutaki bwa motari nubwo bambina nanjye ngenda kuri moto sangiye kuzashaka uryo ngura kamodoka nanjye mu minsi iri imbere nzakagura nyigashyira mwiki uyu mwana Jonathan nahamagana ne ufite 500 nuya muhanuka ngaruzi jana reka kuko byanze bikunze nawe afite ikibazo ejo bundi hari umotari wantwaye ibatsinda arambira ati uri gusiba gukora umunsi umwe wonyine ukabona mu rugo nta kintu gihari amwicyo bivuze ngo atakoze ntari buryo Bo ngunda kuzenguruka umujyi wa Kigali yo ndangije ikigano buri asinjya kwicara mu rugo gusa hari byo mbaza nkakora mu rugo urabizi namara kubikora mu rugo kugira ngo saa sita kebaze kuba meze neza cyane cyangwa yishimye iyo maze gukora ibyo bintu ndavuga ndeka nzenguruka njye mu baturage yego iyo ugiye mu baturage usanga abaturage bafite ibibazo biruta ibya nyina wabizuru baramubaza ibitabazika ni kimwe rero mu rugo aho ngaho iyo ufite urugo wenda ruta mutaganira mu cyari muri saro babona kuri ikigabo cy'ikibwe kiraho ngaho Vango muri cara mukavugana n'abantu bo mu rukaka bwa tari kwezo murya muzarya ibirayi bitogosheje mu bimweshi cyayi kuko nibwo bushobozi buhari yego ejo nta mukatu hari muzasunga ubugari mu burishye imboga za dodo busimure cyacyayi abantu rero bakwiye kugira gupraninga ubuzima bwabo batitaye kumbwirwa ramezi z'abayobozi bavuganga vango essence ntagize amaruka ntamara muri kirene itari yarangira n'uburusiye None urumva iyo ngira kuvuga y'Ubushinwa na Amerika iri gututumba nayo iraza kuzana ibyabyo none tugiye hafa ngaha turaza kureba ese Kongo tubanye neza abanye Kongo ntabwo tubanye neza abonye guverinoma y'u Rwanda yasabye Kongo kwigomba guha FDR itayihashya hagashya hagomeza kugushya nyine byanga bikunda none FDR iri guverinoma ya Kongo irayihashya gute nayo imeze nka wa muntu uri mu giti cyo hejuru hari inzoka ari cyoka cyatari kintu zakiruziremere hasi mu kivu hari ntuza hari ngona ubutaka nayo ntiriho nuko uvuga rero ngo twe twigubuhanuzi abadivantiste twigubuhanuzi bwinshi bonakomeye cyane yo uri umudivantiste wize neza utarize ukopera hari ibintu ukavuga tumeze nko abirose nijo nuko uvuga ngo ibingi bakubwira ngo abategetsi bazicara kuvuga ngo namahoro namahoro umwe azaba afite imbunda mu mugongo ari kubwira ngo namahoro undi afite icyuma mu mugongo ari kubwira ngo namahoro bahaguruka bagenda ariko amahoro ntayo nuko uvuga rero ngo niyo bya Ukraine n'Urusiya igihe intambara itari yarangira igihe itari yashyirwaho akadomo ngo ivuge ngo ishyizweho akadomo esansi zatombagira igihe no kuri bitatu wenda leta y'u Rwanda kuko ikunda abaturage bayo izashaka nkunganira kubitemo ariko araho izagira ubujya atari ibintu noneho nabyo nkunganira tuzayishyiramo ariko esansi igere kuri bitatu n'ubundi ni wahandi nubwo nkunganira iriho ariko bigere kuri bitatu icyo gihe motari azaba atakiriho azaba atakirye cyane ukuvuga ngo ikizaba ku mushumba wa Burundi kizaba no ku mutunzi wawe indirimbo amba ntuza kurari abatwara mu cyubaririmbe hari kizaba ku mushumba wa Burundi kizaba no ku mutunzi wawe ngira ngo ibyo ikizaba ku mushumba wa Burundi cyatangiye kugaragara aho twese twambaye agapfukamunwa niyo rero kurari yaririmbaga mu kizaba ku mushumba wa Burundi kizaba no ku mutunzi wawe nta muntu utarambaye agapfukamunwa ntawe kiri gutaruri ku isahani ariko cyangwa utarasutse ariko nimba abategetsi bakomeye barambaye agapfukamunwa abakiritse bakamara agapfukamunwa niyo nicyo cyakindi yakorari yaririmbye ngo ikizaba ku mushumba uya Burundi kizaba no ku mutunzi wawe nuko uvuga rero ngo ibi bihe nibikomeza gutya umumotari ntazumvikana n'umugenzi
icyo gihe umutari natumvikana n'umugenzi umugenzi avuga ati ariko mfite amaguru mazima nyagasani yambaye reka nyarambike mu muhanda naye arambika mu muhanda mutari nta kintu azabona azavuga ati reka nje kwitwarira imizigo imizigo n'uyitwara kabiri bazavuga ngo uri kumbenda babaturage basaba umuhanda wa gisozi budurira bavuga twebwe kugera nyabugogo biroroshye reka twatumanukira amaguru dukubita gafuka ku mugongo twigerere mu budurira dutaye tujye wacaho ngaho tujye kurya ibyo twabonye amaguru yacu yananiwe aho rero niho reba kugeza ubu ngubu abaturage nibamenye ubwenge noneho leta nayo ibe flexible babwiza ukuri babwira ati duke dufite ni tudutware gutyo apana kuza kwizeza abaturage ngo ejo bizaba ari byiza kandi ngewe ntabwo mbona ko ejo bizaba ari heza uko ibihe bigenda bijya imbere niko nibibazo bigenda bizamuka biza imbere niba tubwire ubwo buryo tuzabyitwaramo biramuka bigomeje gutya niba baduhe umurongo atubwira ati abanyarwanda tugomba kwitwara gutya tuzi ko abanyarwanda muri intore ahubwo nimba ari umuntu utaka kugisozi niba ari ibintu dushobora iyo tubwiye uti bigende bigende gutya turabikora turajyana ni dufata abantu bataka kugera kuri Yerika barambike amaguru mu nzira bagende banaganira nimba ari abacuruzi bacuruza no mu mujyi rwagati barambike amaguru mu nzira bavuga ati ubu rero turitaye twabuze n'uburyo bwo kuganira reka tumanuke tugende twiganira tugere ku kinamba nitugera kuri alimentation hari tugure amata twizamukire ni rwose abanyarwanda turabishobora urumva naho kuza kuvanguraza kubona Yonatan yo gucambuwa amanutse ku kinamba ku kiraro hepfo arangutangira uvuge ngo kira kintu cyarakinnye narakinnye se ndi wowe ni mu mutwe wawe hakinnye uhubwo kuko kugeza ubu ngubu Kevin ngumve hano ku kazi saa 3 ngiye gutaha ntakiri kunyirukanza yego bishoboye wajya bitahira namwe hari ubu manutse rese ko nambaye inkweto zampenze cyane wenda zaguze amafaranga menshi ndaza kugira epiri yazapinagaye nimanukiye n'amaguru angaha wambona mu nzira ukavuga ngo ye oyi bishoboye wakigenda n'amaguru icyambere nimanuka ku kinamba hariya hari ibyo ndaza kubona kuko amaso y'umunyamakuru burya ni kamera amatwi y'umunyamakuru burya ni rekoda burya ibyo bakubwira byose n'ubu n'umuturage kinini kubibona ibyo ngibyo kuvuga rero ngo tuve muri mu bintu bya byo by'imiteto hari umunyapolitiki yavuga kuvuga ati mujye muva mu miteto none twebwe tubeho uko tugomba kubaho ntuboneke ibi ngo yafunze ikote nawe urashaka gufunga ikote Kevin yaje mu kiganiro yego wari umuntu mungana ushobora gusohoka avuga ati ubwo Kevin mbonye kuri televiziyo yambaye ikote nange reka nsohoke nambaye ikote Kevin yambaye ikote kuko ari mu kiganiro kugira ngo abantu bamubone nange nambaye ishati kugira ngo abantu bataza kuvuga ngo uyu muntu wicaye kuri televiziyo ni bwoko ki ni gatiki ubaho kugomba kubaho numara kuba kugomba kubaho none ibyo bintu byose biroroha nuvuga ngo ikibazo cya essence cyamaze kuzamuka n'abamotari batangiye kuzamura nabafite imodoka ari batangiye kuvuga ati biraza kugenda gute biragenda bite inesi tumusuhuza inesi ngo ngubwo niba nawe ariko afite umu boss ujye umuzana bite nalo yego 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 turabakurikiranye muradukurikiye ubwo ntabwo mudukurikiranye muradukurikiye turabakurikiye turi irubavu irubavu bimeze bite ndabona kibazo ibyo bitekerezo muba mutanga ni byiza cyane ni byiza buri muntu namenye uko areshya ni ukuvuga ngo nimba ndibuze gutanya ku gisozi cyacambuwa n'amaguru ntacyo bitwaye umanukiye n'amaguru buke buke ahubwo rero mbona na leta ibyo biciro byo ishyira muri esanse mwunganire yabikora vuba ahubwo ayo mafaranga ikaya abaturage tukagira icyo twayakoresha mugahinga ibirayi mugahinga ibirayi se bikajya biza gute bikatugeraho gute ko Kevin ari kukubeshya izo miliyari cumi niba ziduhe ntabwo wa mugani iyo nkunganire ipakira ibirayi aho ngaho bizana mu Ruhengeri bizana ngaha Nyabugogo noneho abantu bashaka bagenda n'amaguru kereka bagiye za cyangwa ubu iyo ngiyo kandi na miguru ubundi mu mujyi wa Kigali haragendeka ubundi uvuye aha ngaho ugatambuka agera Remera manuka hirya aha ngaho ku Kinamba cacambuwa hirya aho ngaho ukaba ndengeye cacambuwa hirya Kibagabaga ntugeze Kimironko cyane ariko abantu bigize ba sitori abo bafite imodoka nabo bazibera kuko bari ariko iyo mwunganire bashyiramo nawe mafaranga bagira ikintu bayaduha tukazigira icyo abatishoboye batuteza imbere mugahinga ibirayi aho ngaho bikajya mu mizigo kabisa mugahinga ibirayi imodoka zikaba zitwara imizigo batuzana ibyo kurya mbese umuturage nawe ko afite ubwenge Kevin kakaro nimba wagatanze reka dusome ubutumwa maze tuze kukarebaho leta nikomeze kwima amasoko kwima amaso urubyiruko turagowe muri rugenda bari bateze abagiye gusaba babambura ibyo bajyanye bararwana karahava barayibonye inkuru kuri TV1.
bararwanye kabisa aravuga ati mwebwe ni muduha amasamake mwa bakaritas imwe uyaragira ati mwaramutse neza muzatubarize hano kumukuyu twabuze amazi ameza narashize nabihoye ikikeve yadukore ubuvugizi ariko noneho ngo abazanye imashini ivuye Kenya basanga idahuye naho bagombaga kwishyira murumva ibyo ibyahuye koko yavuye Kenya bataza aho igiye gukora mudufashe ndera irarwaye kabisa ejo bundi gasabo bari bambwiye ko iyo mashini igiye kuza no bihura urumva ngo wagiye yo umutwagire kuvuga ngo wagiye yo ntago bihura gasabo bari bambwiye bati rwose imashini iri hafi yego urumva ko ari ikibazo yaragira ati nta nita musobanure ibintu bya ntibisobanutse igitondo kiza turabakunda cyane ariko mutuvuganire cyane mu murenge wa Kinihira ubuyobozi biri gutege uri gutegeka abaturage guhinga ibyayi ku misozi aho bihingiraga ibijumba none inzara iratumaze n'ibisambo bitumereye nabi cyane kabisa urumva niba probleme keve ngeragira ati none abimihanda yagonze barishyuwe uyu ngo ariko nanyihereye hasi mwaramutse hano mu murenge wa Gitega baravuze ngo hazaca umuhanda bituma tudahabwa ibyemezo byo gusana none abimihanda yagonze barishyuwe ubamaze no kuvanaho ibyabo none nk'ababuriwe kabaruriwe ababaruriwe nidusohoke kuri liste yabishyuwe ntibaduha ibyemezo kuki byo kwisanira amazu muduhe numero za engineer tumaze uko bimeze ni mu murenge wa Gitega murakoze cyane Gitega rero hari ikibazo keve hari ikibazo cy'umuhanda uri gukorwa ariko ngo bagiye mu nama zigeze abaturage ngo babwire abaturage ati mwebwe mugomba kuvaho ngaho kandi uziko ari itegeko rivuga ko mbere yuko yimuri umuturage banza kumuhereza amasamake ukavuga ati genda fata amasamake nawe uje gushaka aho henge kumusaya ibingibi ministeri amaze kubivanaho ko igihe umuturage umubwiye ko atagomba gutura aho ngaho ugomba kuba baje kumubarira amasamake ukavuga ati aya masamake ngenda guherekeze nawe uje gushaka aho utura kuko kwirukana umuturage umubwira ngo tuzagwa amasamake arajya gutura hehe ubwo amasamake ningurane ningurane arajya gutura hehe arajya gutura hehe nimba utamaye amafaranga y'ingurane tuzi ko y'umuntu avanga mu butaka bwe ari umushora maruje arahatuzi iki arajya kuryama gute aratangira ubuzima gute eh go rero Kevin reka twinjire muri ntuza ya kabiri mu gice cya kabiri y'ikiganiro cyacu kuko ara kwa mbere tuba dufite byinshi bisirikira abantu turaje bari kwibaza byinshi nabonye Kenya yahaye urwanda ubutaka Kenya ya urwanda ubutaka ariko abazajya kubuhinga mu bwongo sinzi ari bande ubwo rero Keve maze iminsi nkurikiranye inkuru y'ubucukumbuzi ngewe burya nkurikira inkuru z'ubucukumbuzi akarere ka Gasabo kafite ibibazo bikomeye cyane nk'akanyina wabizuru akarere ka Gasabo nabivuza inshuro nyinshi cyane kuko Gasabo menye ibyayo kurusha meya wawe ntabwo ari kwirata kuko abaturage barampamagara iyo bampamagaye nanjye nkurikirana ibyo bibazo uko bimeze no mukanya ngiye kwerekeza ku murenge wa Gisozi nuza kuba uharuraza kumfasha tugendane turaza kubisaba ubuyobozi bwa BTN kugira ngo tugire ibyo twikurikiranira abaturage baravuga ko iyo ubutaka bwabo baru bwisosekamo bw'abandi Gisozi aho ngaho bwisosekamo bw'abandi aho ngaho uvuga ngo Keve atuye aho ngaha kuri BTN ubutaka bw'abakabo baro bagasanga buri hepfo ngaho kuri B+F3 bisosetse mu bw'abandi none abaza kugura cyamunara akareba basigaye bagura cyamunara online akajya kureba ubwo butaka uko bungana agahita apima agasanga ubutaka ngo ni bushobora kuba ari umudugudu wose akavuga ati ubutaka bungana gutya reka mugure online iyo amaze kubugura online hari abaturage baguze ubwo babaye victim yego hari ishyamba ry'umurenge wa Gisozi riri harahirye uwo muntu aragenda agateramo imbago hasi agana muri Nyakariba kibaza iri shyamba kari rya leta k'abaturage bavuga kari rya leta uyu ngo yaryinjiramo gute ubwo ni inkuru tugenda dukurikirana aho ngaho turi mu bwubatsi rero aho ngaho mu bwubatsi aho ngaho hari ibibazo aho ngaho no gukora mitasiyo hari ibibazo muri Gasabo wenda n'abadukurikiye baraza kutubwira n'ahandi uko bimeze hirya aho ngaho ese aba batekinisiye bakora ibintu by'ubutaka n'izi mpapuro mpamo z'ubutaka n'iyi ndege ngo yagiye hejuru mu kirere ikavanga ubutaka bwa Kevin bukaburi ku butaka bwa Jonathan noneho waba uri umukire ukavuga ati ubutaka n'ubwanjye iki kibazo kizakimuka gite turaza kubikurikirana tumenye aha turaza kubikurikirana aha rero
niho abaturage bagenda bavuga ati twebwe twarumiwe hari umuturage watwandikira tubwira ati twebwe muzadukorera ubuvugizi kuko twageze mu murenge wa Gisozi twasabye ku murenge wa Gisozi bazuga kosora abatekinisi bazuga kosora icyo kibazo cy'ubutaka batera gati muri inyo turi mu myubakire mu mujyi wa Kigali ese kubona ibyangombwa by'ubutaka bwanyu ese kubona ibyangombwa byo kubaka biraboroheye ubwo twinjiye mu ntuza mu gice cy'akabiri cy'ikiganiro cyacu yego hari amasura arambwiye ngo ufite hirya aho ngaho wayatanze ndaje nyamwereka twamaze reka rero twamaze gatoya tugaruke twigarukira mu kiganiro cyacu nyirizina aho turuze kureba ikibazo cy'ibyangombwa ikibazo cy'imitangire y'ubutaka ikibazo cya mitasiyo aho ngaho se turaza kwinjira aho ngaho yego twamaze pasi wavuga ute kusobanutse nyamara nta gikoresho niki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture ubwa neza muri comfort intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhuru noze mu buryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimira ubusirimu ni munaruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture ni habasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo urabona nk'izi garderobe utu tubati za cuisinieri imashini zimesa n'ibindi byinshi original Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya umunsi wawe ukwiriye kugenda neza ariko niwatoza umwana wawe ataguwe neza gufatanya inshingano zose n'umwana utishimye ntibikunda ahubwo ibyinshi bigenda nabi umwana wambaye pampa itari ya kalite ntatuza ngo ahamahwe mu mubyeyi ese wakora iki ngo ibyo bikemuke icya mbere ni amakuru aguye igisubizo wifuza icyo gisubizo nta kindi no gukoresha pampa za baby steps pampa ya baby steps iri hariye kuko ifite wetness and cater tukaba rutuba bitwa icyatsi dushushanyijeho tukwereka ko umwana ayikoresheje cyangwa atarayikoresha iyo umwana ayikoresheje utwo tuba bidusiba maho naho yatarayikoresha tukaba tukigaragara umwana wambaye pampa ya baby step ahora na kanyamuneza bigashimisha umuryango umuryango wishimye kandi utekanye nuwahisemo kwambika umwana wabo pampa za baby steps pampa za baby steps ziraboneka hirya no hino mu gihugu Shampiona wihebeye zo ku mugabane w'Iburayi nizi gucike byoherwa n'imikino ya Premier League, La Liga, Ligue 1, Serie A, Bundesliga ndetse utibagiye n'imikino y'igikombe cy'iruti bindi Burayi cya Champions League. Ibi byose n'ahandi wabisanga uretse ku mashini ya Canal Plus Sport. Kuva ku itariki ya gatanu kugeza ku ya karindwi ku kwezi kwa munani installation izaba ari ubuntu mu gihe uguze ibikoresho bya Canal Plus. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wa Canal Plus kwegereye cyangwa uhamagare kuri 2200. Kangaroo Tours Rwanda Limited igisubizo ku kumenyekanisha ibikorwa byawe by'ubukerarugendo ndetse no kumenyekanisha ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda binyuze mu kiganiro Tembera u Rwanda na BTN. Ubu noneho wamenya byinshi ku bukerarugendo bw'u Rwanda bigo by'amashuri babyeyi namwe bigo byigenga tubafasha gutegura ingendo shuri yaba mu Rwanda no hanze yarwo gusura parike z'u Rwanda n'ibindi bice ndangamateka wizuyaza avunyisha kuri 0788 36 93 20 utwandikire kuri kangaroo tours rwanda@gmail.com mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye Nyandungu Great Lakes School Complex riherere Nyandungu ahazwe nko kwa Haji hafi yo kuri 15
njiji sabune yawe nziza yoko wowe wasobanukiwe n'ubwiza buziri birungo banyama hotel za motel amaroji ndetse namwe mwese mucumbikira abantu niba mushaka kwigarurira imitima y'ababagana kugira ngo nejo bazagaruke mu bwogero bwanyu ntazaburemo sawa banyeshuri nama iyo mukarabye isabune ya sawa ibintu byose biba sawa sawa murayisanga mu Rwanda hose kandi umwihariko wayo nuko ariyo sabune yo gukaraba ihendutse kurusha izindi abifuza kurangura mwahamagara kuri 07/8/21/34/44 banyamusanze namwe banyarubavu nibisanzwe kuko ubu nibikiri ngombwa ko mutega mwerekeza za Kigali ndetse n'ahandi mu mahanga mugiye kugura ibikoresho bitandukanye bya electronic turi kumwe shop ni duka ribagezaho ibikoresho byiza cyane bigezweho bya electronic ibyo musanzwe muzi ndetse n'ibindi bigendanye n'ikoranabuhanga akarusho nuko iri duka rya turi kumwe shop ribafitiye gaze ku giciro cyiza mudashobora gusanga ahandi namwe kandi mushaka ifata buguzi rya televiziyo ni mugane turi kumwe shop kuko yabazirikanye turi kumwe shop muradusanga imusanze kuri Silver Hotel nahirubaku muradusanga hateganye na Equity Bank bindi bisobanuro waduhamagara kuri 07/8/48/18/98 cyangwa 07/8/81/31/31 uri kumwe shop kuwa Ese waba ushaka kujya kwiga mu Bwongereza cyangwa mu bindi bihugu byo hanze muri uku kwa cyenda cyangwa mu bindi bihembwe waba ufite ibaruwa ibikwemerera admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa waba ufite indangamanota yawe cyangwa ukaba uyitegereje ukaba ukeneye gutangira application igisubizo cyabonetse hamwe na UNISAF Rwanda turagufasha kwiga muri kaminuza za mbere mu Bwongereza zirimo Manchester Nottingham Cardiff University n'izindi ngwino uhure n'abahagarariye kaminuza bagufashe kwiyandikisha bitakugoye mu minsi yose y'akazi guhera 2:30 za mu gitondo kugera 10:30 z'umugoroba aho UNISAF ikorera mu mujyi wa Kigali iremera ku gisimenti mu nyubako ya Yusa Plaza izi serivisi zose kandi zitangirwa ubuntu ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 07/85/36/83/92 tugane tugufashe gukabya inzozi zawe UNISAF Master Your Own Destiny. Yawa Limited ibazanira ibicuruzwa byose bya supermarket biva mu Burayi ku biciro byiza. Ibicuruzwa byacu biraboneka muri supermarket zose nka Sangwa City, TD Mili ndetse n'ahandi hatandukanye. Tugurisha tukanaranguza ku biciro byiza bimwe mu binyobwa biva mu Burayi kandi bikorwa na Coca-Cola. Igabanyirizwa muri iki gihe ridasanzwe kugera kuri 20% ku gakarito kamwe ku bicuruzwa bimwe na bimwe. Ntucikwe. Duhamagare kuri 07/9/4/6/3/2 cyangwa se utwandikire kuri WhatsApp. Ushobora no kudusura ku kinamba ku muhanda wa KN7RD Kigali haruguru y'umuhanda. Yawa Limited ujuri igisubizo nyacyo. Ngayengukore keve wamaze gutanga kakano ikibazo rero cy'ubutaka n'ubundi kiragenda gifata intera kuko n'ubundi yamaze kuvuga na Vice Mayor w'akarere ka Gasabo kuri cya kibazo n'ubundi nakubwiraga ari kumwe n'umuyobozi w'umurenge wa Gisozi aho bari mu nama yego arambwa 2:03 turaza kugwa igisubizo uko kimeze byanga bikunda n'ikibazo twinjiye mu BTN n'injiye mu kibazo cy'abaturage na leta byanga bikunda ari umuti biboneka n'uvuga ngo nubwo nabonaga hari umuntu ushaka kuntera ubwoba nta muntu uje ntera ubwoba kebe yumfite fact nta muntu uje ntera ubwoba ariko nta yumfite fact buryo kuntera ubwoba byakugora kuko imyaka mfite
ntabwo nyemera kugira indi mebyiri mu kanwa wapi wapi nawe ntabwo ari umuturage w'umukecuru imyaka 80 ayirutse gukanga meya twari turi twese twifata ku munwa meya ariko ni umugozi munamu meya ni umuntu burya muturage aramugarura ati garuka meya nasoje kumwe usoza kuvuga ijambo umukecuru rwose ari yafata ijambo ati garuka garuka nsobanurire hari ibintu tutakwemera kugenda nibyo ariko Ndaho turavuga ati ni ibintu wenda meya asobanuye bya bintu na ejo heza agiye kumusubirisha umukecuru imyaka 80 rwose meya yaragarutse ariko yahise afungura mikoro ati ngaho mbwira mukecuru ati wowe ubwawe ubushize twavuye aha ngaha dufitanye nawe ikibazo kandi utwemerera ko ugiye kugikoraho yego irimbi watwemereye twavuganye nawe ririhe kwatubwiye kugiye kugikora ushaka gusubira mu byice Ya vuya ngahamagaye president w'njyanama n'umugati ati ikibazo kirimbi ryo muri busasamana mugire vuba dufitira abantu meze abaturage bavuga bati kweri dufita abantu dufita abategetse meze n'abakomisiyoneri none se umuntu arangaga arajya kundiga kuri ba data buja uyu munyamakuru wanyu ntabwo ari umwuga ngewe maze imyaka 20 n'imisago mu itangazamakuru hanga kuze rero kuza kwivugisha amagambo ushaka kurya abaturage Ndi ntabwo nagukundira. Ntabwo bikunda. Ntabwo ushobora kumfata ku mwongo ukuri ntibishoboka. Aho rero niwe urebuga sanga amaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Gasabo bari mu nama hirya aho ngaho. Ariko mu kanya turaza gusaba audience twerekeze ku karere ka Gasabo n'umurenge wa Gisozi kugira ngo tuze kumenya ikibazo cy'abaturage baranga. Yego. Uvuga ngo ushobora kugura online ariko ukagura ibintu bitari byawe. Cyane cyane ngo twamaze kubona ko ubutaka bwagiye bwinjirana mu bw'abaturage bitewe n'abakoze ibarura ry'ubutaka aho ngaho. Yego. Uraza gufata ubutaka bw'abaturage ubutware abantu bacereke batuzi. Ntabwo bishoboka. Ntuze kumbwira ngo duturuka hamwe ngo wimene indango ye duturuka hamwe se kugira ngo nangize iby'abaturage. Aho rero niwe rebo gasanga ikibazo dufite kugeza ubu mu nyubakire. Harimo abantu inda bazikize imbere aha ngaha. N'abaturage kugira ngo babone ibyangombwa ugasanga bagiye gupfukama ku karere. Ugasanga bya binda abayobozi dutumira aha ngaha bakaza aha ngaha bitandukanye n'ibyo twe tubona hirya aho ngaho. Kibaza icyambere hari abantu barya ubutaka bwa leta ese muri leta arabakomisiyoneri bavuga ati ni murye n'ibya leta muri leta arabakomisiyoneri barimo tubimenye ko KV yigabiza icyamba rya leta karirya abaturage bari kureba ahubwo Jonathan wabonye icyo ririya shyamba bari kureye icyamba rya Gisozi se none se rirarangiye aho rero kwibaza umuyobozi w'umurenge wa Gisozi ko tuzi ko uri inyangamugayo musasa ngo he ni kuki abantu bigabiza ishyamba rya leta ya shyamba rya rirangiye pe none bakava no mu ishyamba rya leta bakajya kurya ubutaka bw'abaturage kwa depoje honorayi honorayi ni nitwa ibintu by'abaturage bitiye nalo gabanya televiziyo yawe hello wi ndaho ehe kuri BTN yego ni kuri BTN wageze mukomera Jonathan komera cyane kabisa Dufite ikibazo cy'ubutaka bwinjiranamo. Aha, naga ni muwe murenge? Umurenge wa Ndera. Ndera aho ngaho na Gisozi nawo nuko? Ariko umuntu dufitanye ikibazo yanga kugira ngo tugere duhinduze. None hanyuma twajya ni he rwose kuko umuntu aba afite ikibazo kandi ko bitakozwe n'abaturage dore ko bagiye bapima aho hakaze kumbibize icyo kibazo kiri mu karere ka Gasabo hose turaza gutumira ahubwo ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo kugira ngo busobanure abaturage impamvu cyo guteza amakimbirane ari bwo bwagombye gukemura ibibazo by'abaturage namuna rwose nuko rwose umuntu agura aho yerekeza kandi ni ikibazo gikomeye iki kibazo ntabwo ari kirindera gusa kiri mu murenge wa Gisozi aho umuntu yaje agura ishyamba ry'umurenge wa Gisozi ngo bamuhaye ngo ubuso ngo bungana gutya na gutya avaramwe abaturage kandi abaturage barishyuye dufite ntuza bishyuriyeho icyangombwa cy'umusaza nyirubutaka turagifite angaha yapfuye nta kibazo afite nyine n'abantu none uko umuntu agiye kugura honorayini agiye kugura umusozi wose abaturage abangaza natwe nicyo kibazo dufite rwose urumva ko ari ikibazo kiri muri ntuza rusange mu karere ka Gasabo yego aha muri make abantu banatemana bapfije n'icyo bakarebana nabi kandi byarakozwe na leta ntiwumva ikibazo gihari Kevin Nicaranye rero na Kevin mukanya ndaza gusaba ubuyobozi bwa BTN aze kwikorera mikoro ya BTN na kamera ajye kureba icyo kibazo uko kimeze cyane cyane mu karere ka Gasabo rwose natwe mutugere hano ni mu murenge wa Ndera urumva Ndera Gisozi ubwo n'ahandi ikibazo kiri mutubwire
murakoze mwakabyara murakoze cyane nice BTN bereye aho nga BTN ntago bereye aho guhembera inzangano kazaza indi ya mateleviziyo yagiye na ku ya radio yagiye ahimbira twebwe turi hagati ku muturage na leta hataza kugira umuntu urengana arengwa n'umuturage ku gitiki cyane none ni ibintu by'amakimbirane mu butaka leta ikaba ifitemo uruhare runaka nimba amashusho bayabonye niba duha amashusho aho ngaho hirya aho ngaho gatoya kugira ngo twikomereze insanganyamatsiko yacu ariko ntabwo turi kure hanyuma tubigarukeho turebera hamwe nyine kuri icyo kintu kijyanye n'ibyangombwa bisemera arimo arakigarukaho cyane cyane ku buryo bitangwa n'amafaranga abitangwaho yes hanyuma anatubwire noneho zimwe mu mbogamizi zishobora kuba zabamo cyangwa se bimwe mu bibazo bagiye bahura nabyo by'umwihariko babaga bagiye kuri tele gutyo kugana n'abaturage kugira ngo bakemure bimwe mu bibazo urabizi hari gitanga dosiye ikaba yamara n'igihe kinini nabyo bigarutse impamvu zishobora kuba zabitera unda kayitanga ikamara iminsi ibiri cyane reka rero pasi kubanga guhima tugende aho uruhushya rwo kubaka bitewe na kategori urwego rwose umushinga woherezwa kuri website ya BPMIS ni Building Permitting Management Information System hanyuma by'umwihariko ku byo yabajije avuga ngo uruhushya rwo kubaka uruzitiro cyangwa se fence ni n'uruhushya ruteganywa ko umuntu ashobora no kurwisabira umuntu ashobora gufungura account kuri system akaba yarwisabira mu bisabwa nuko umuntu asabwa gushyiramo icyangombwa cye cy'ubutaka agashyiramo n'igishushanyo kigaragaza uruzitiro aho ruca ndetse binagaragaza nyine n'icyo kibanza uruzitiro rugiye kubakwamo ndetse agashyiraho n'ifoto y'inyubako iri muri icyo kibanza ntabwo rero bisaba ko agomba kuba byoherejwe n'umwenjeniyeri kimwe kumwe n'izindi nyubako yenda zisaba bitewe na categories biba bisaba ko zirimo expertise ihambaye hanyuma urwo ruzitiro impamvu dusaba ngo ruhagaragare ikibanza rurimo ni ukugira ngo bigaragare ko bitabangamira ibindi bikorwa remezo amafaranga yishyurwa kuri iyo serivisi yishyurwa yifashishije irembo ni 10,000 ku cyabajijwe cy'amacumbi nibyo koko umujyi wa Kigali uragenda wiyongera dufite population irimo igana kuri 1,000,000 muri estimate na n'ibihumbi 330 abantu niko bakeneye aho gutura ndetse mu bukangurambaga dukora umunsi ku wundi dukangurira abantu kubyaza umusaruro ubutaka bwabo buto bagatuzaho imiryango myinshi aho dusaba abantu kubaka inzu zishobora gutuza imiryango myinshi ndetse by'umwihariko bikaba biri no mu gishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali iyo hatangwa ibyangombwa byo kubaka hasabwa yuko hakorwaho ikintu cya densification ikindi nanone mu bigendanye no kuyongera harimo icyo ariko na leta ubwayo yashyizeho uburyo bwo gufasha abantu bashora imari muri affordable housing aho hari ikigega cyashyizweho by'umwihariko kiri muri BRD mu buryo bw'uko iyo umuntu agiye gukora umushinga wo gutuza abantu benshi ni ukuvuga ngo agiye kubaka inzu ziciriritse cyangwa agiye kubaka inzu mu buryo bwo gushora imari mu nzu zo guturamo asabwa ko hari pourcentage y'inyubako yakubakamo ziciriritse bityo leta ikaba ishobora kuba yamufasha mu buryo bwo kubona subsidy cyangwa se inkunga ya leta mu gushyiramo ibikorwa remezo by'ibanze imihanda kuhaha amazi n'ibindi kugira ngo bigabanye igiciro cy'inyubako aha rero dukomeza n'ubukangurambaga bwo gushaka abashora imari mu kubaka amacumbi aciriritse munyemereye Lord Mayor hari ikindi kibazo cyabajijwe cy'inyubako ya Fantastic inyubako ya Fantastic ntabwo yubatse mu muhanda ndetse nta nubwo irarangira ngo igere ku gihe yahabwa occupation permit murakoze
twikiranye iriya press conference n'ubaru yirimo hariya wari uhari iriya press conference bavugaga ibicyundi iyi press conference visimera abajwe ku kintu kijyanye n'ibyangombwa byo kubaka gusana kuvugurura bintu bitangwa n'ubuyobozi yego impamvu hari ibitinda impamvu hari by'umuturage adahabwa impamvu yari amafaranga yakwa yego ndetse anabazwa no ku kintu kijyanye noneho n'amacumbi mu mujyi wa Kigali ariko yoroshye yoroheje atari ya yandi nyine aremereye kuko urabizi hari ikintu bavuze bati tugiye kubaka amazu tuyatange umuntu abe mu nzu ajye ayishyura gahoro gahoro ku bakozi ba leta ariko ariko bahembwa amafaranga runaka ariko ukajya kureba ugasanga inzu bari kuvuga ngo iraciriritse iza bifite agaciro ka miliyoni 40 nese bazikora hehe nubwo abuhembwa ibihumbi 600 miliyoni 40 kugira ngo bazikora bavuga bati ibi bintu ntabwo bibaho kuri icyo rero cy'ibyangombwa yavuze koko nibyo hari ibyangombwa biza bigatinda urabizi hari cyangombwa urinda guca ku mwenjeniyeri yego kandi uruti mfasha unyakiri cyangombwa nicyo gusana nicyo kuvungura cyangwa se nicyo kubaka ariko bigafata igihe yavuze ko hari uburyo noneho bwashyizweho n'umuturage yego ushobora kujya kwa injeniyeri wowe akagufasha kukwandika cyangwa se kukwinjiza muri sisiteme cya cyangombwa noneho ukajya ukiyakira hanyuma agaruka ku kibazo cy'uburyo umuturage hariho abaka ibyangombwa ugasanga yatsi cyangombwa cyo gusana we akavugurura kuko babyitiranije yego avuga ko ngo hari ikibazo cy'uko bijye bibaho ko abaturage babyitiranye bakaba bakwaka icyangombwa akita iki agakora ibi hanyuma agasenyerwa ari naho abaturage abanyamakuru bamubaje bati ikintu kijyanye no gusenyera abaturage umuturage akubaka inzi kuzura inzego zimureberera inzego zireba zikagaruka inyuma zigasenya iki kintu cyo mukibona muti cyo gye meya w'umugi Pidanse Rubingisa yavuze ko hagiye kurebwa uburyo bw'ubufatanye bw'inzego zibanze yego kuko bitumvikana uburyo umuturage yubaka inzu abantu bamureba ari inzego zimureba icyumweru ukwezi abira atatu akanasaka ese uko nyinshi basenya ziba ziriho amaba nuko ntageze amahirwe yo kuba mpari ni kuvuga ngo iyo umuturage ari kubaka aba izi nzego zibanze ziramureka yego zikamureka kugira ngo yibwirize abaha amasamake noneho yageze yagera amaze gusakara akigira sicyora akavuga ati kora amaze kuzuza abari gani ariko abaramuretse ariko agiye nababwira ati ejo nzabona amasamake cyangwa agahereza umwe undi ntamuhereze noneho uwatahereje akaza noneho hazanye imizi n'imiha murakaza agasenya ariko umuntu yaduhamagaye igihe kirekire kanumve ashobora kuba afite igitekerezo gabanya televiziyo yawe kugira ngo ujye wahamagara urumva rero ibi ngibi ni ukubera ko buriya ari igihe ujya muri press conference ari press conference najyamo nkavamo ntonganya RCS buriya ntishobora kuntumira kuko ibyaho byose ndabizi n'umujyi wa Kigali nawo ibyaho ndabizi cyane cyane mu karere ka Gasabo buriya karere ka Gasabo harya Gasabo niyo utuyemo niyo ntuyemo ntuya no hepfo ku kinamba hepfa urumva turi muri Gasabo aho ngaho uvuga rero ngo ibintu bera muri Gasabo uretse ko nshobora kwirengagiza nkakubaza bwa bubazo bwa Makusudi ariko ibyinshi mba mbizi uvuga ngo uyu muturage arubaka bari kumureba asakara bari kumureba asize ikibanza bari kumureba ahubwo bakamutega iminsi ibyo bintu bikunze kuba muri Gasabo bakamutega iminsi kuko ariyo ifite igice muri Gasabo mbone ifite ibice bitatu yego ifite igice cy'umujyi ikagira igice gishaka kuba umujyi hagati gishaka kuba umujyi ikagira n'igice noneho cy'icyaro ikagira n'ikindi bavuga noneho kiri inyuma y'icyaro pire icyaro cyaro cy'icyaro inyuma pire icyaro hano ushobora kugera ukavuga atahantu usanga rero ahantu twita ko ari ahantu ubona hashaka kuba umujyi yego ari ibyo bibazo bikunze kuba ari naho bakunze kuba utujagari ni ukuvuga ngo na hano mu mujyi ntabwo tuba mu byaro na hano mu mujyi wa Kigali hari imirenge bakujyana muri gitifu w'umurenge ukagira ngo arakugororeye yego amasamake nyine ubwo yabonetse ugatangira ukavuga ati ngiye gufungura sentire yanjye iyo bakujyanye uri na dasu ukavuga ati ngiye urangiye kongera inzu yanjye kuyikora finisaje ni ukuvuga ngo abaturage bubaka izi nzego ziri kubareberera noneho ibyo bavuganye batabikora nibwo ataka akabuzindura akavuga ati hari hari umuntu uri kubaka hari hari umuntu rwose tuzengereje yubatse inzego ziri kumureba ahubwo nibafate mudugudu uri aho ngaho bamukubita icyuhagiro
cyangwa mudugudu nimba rubatse akajagari nigeze mbivuga hanga kuri ameza gusese kandi ari uyobora baje gusenya mudugudu nimba rubatse akajagari abaturage abaturage natwe dufate initiative tugere dusenye akajagari yubatse uko nabyangwa ngafite biricyo bazatuyobora abatuyobore neza tuyoborwe mu buryo buri nyabwo nyine bitiye nalo allo aha ngiye sinjya ninyinga kuri telefone bitiye nalo iyo numvishe uri kuri telefone kuri televiziyo ufite te ndagukata yego uba muri bari se mbaza ikibazo kabisa ah eh umuntu bamwimura bafite aho bari bumujyane agatsindwa kumva ngo ndaguha ikibanza ya mara kugura ikibanza ukagisiza uri impfubyi utagirana atumbiri gikaga sema gato kagura magana abiri uri inde se utuye hehe ntuye mu kare ka ruhango umurenge wa kinazi noneho waragize ugasiza wamara gusiza uri wenyine watundishije amabuye wabumbisha amatafari inzu ya madirishya aseso wakakurebereye w'umurenge akaza akakubwira ngo hagarara wamara guhagarara ntibabanze byibura ngo baguhe n'ingurane y'ibyo wakoze yako nagahimana ariko niba kwambura ikibanza ariko icyo gihe witabaza inzego ziruta izo ngizo nuko bangu gitifu ntabwo ari kamara aho ngamu murenge no nyumva giye mufatishije nk'umunyamakuru urebera rubanda yego nge ubwanje nakwemera yuko byageze ubwo ngubu nageze no munama njyanama ya karere ubwo ngubu tuvugana nakwe munama njyanama y'umurenge wa Kinazi banyandikira bambwira ngo jewe ngo ubemeza ngo jewe ngo naratujwe uraza gufata nimero yanjye kugira ngo iki kibazo umunyamakuru wacu uraho hepfo mu ruhanga aze kugikurikirana Jonathan yego faca umunyamakuru wawe ndabuzi biri tuwa uruva yego ari wowe Jonathan w'icyangugo ndakuze ariko n'uwo mwisanye ndabaza ari wowe papi ndakuze ariwe amina ndabaza uruva yego ikibazo cyacu tujye kora wakiza amacyanga se papa akakizamo kikagwa marayivu neza inkuru Nimero yanjye urayifite? Byose ndabifite. Nimero yanjye urayifite? Ayo ufite banyije telefone yanjye bare yibye wari wayimaye ubu ni yindi naguze. Kandi kazi rero karenga 88. Nazani karamu nikaye. Karamu ikaramu. Ndeka nkubwira kandi ndani kitse akagira mubi. Ubu tuwaretire mu gikoni ninyo ziri gusohoka mu gikoni. Ndiyo gikoni gitekeramo kandi harimo toilet. Eh. Kuje bipa farije bayereka kari farije yubatse. Mhm. Barangije cyacu banza cyari cy'umuturage umwe bakigira iki bibanza bibiri by'umuturage. Ni muwe murenge harya? Mu murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango. Murenge wa Kinazi mu karere ka Ruhango? Yego. Mhm. Ariko ndaguha ubuhamya yuko tuvugana toilette yanuzuye abana babiri biga secondaire, abandi biga primaire. Umwe yiga mu wa kane, undi yiga mu wa gatatu, undi yiga garidiyeni ya kabiri. Fata nimero yanjye turaze kuvugana nyuma yaho 0788 mana we wazinye okay nimero yawe ni 0788 tubwire nimero yawe nta kibazo kadufatiye yawe sawa nayifashe ni muyifatiye bamagaje yitwa yifashe urakoze cyane urakoze cyane aha ubu ari mu ruhango rero bitiye nalo tebe umbi bintu duhura nabyo hanga bitiye nalo aha iyo yumbishe gukenya nakureka bitiye nalo yego gitondo cyiza mwaramutse yego kiganiro turagikurikiranye urinde uherereye he ndi mu ruhango ntoya Nyamirambo hano mu mugirwa hagati wawe y'ibisupu Kibazo cyawe ni kihe? Ikibazo cyanje. Nyine haba havanzemo n'ibitekerezo. Nyarutse iminota yo kutujyana. Urabona? Rwose urabona leta yabwiye nabo ku muhanda ngo bavugurure. Yego.
kubona ko byibuze abaturiye na za kaburimbo basa mbega amazu asa neza n'abanyamahanga iyo bahageze byibuze barabatsura umujyi yego nyarutsa ariko ikibabaje niko niyo ugeze inyuma ho gatoya y'ayo mazu utangira gusanga amazu asakaje ibitine Enawe mero ka kimisagara mbona handa rurutoki bananinyamo hubwo kumanywa yihangu kimisagara hepfa ho rwose gato kandi ari mu mugirwa gatawo ngaho no rero na wenda reka mvugire hose urabona yigeze kuba hari umumeya wabayeho bigeze gutanga ngo nibavugurura ibisenge nta no kwirirwa basi ibyangombwa abafite nk'amazu ajegera amainu yanjye ushobora gutwara bavugurure bashyireho imishoro mishyashya yego noneho yaravuze koko birumvikana ngo basige na za eturiye ku mabati byarumvikanye rwose ngira ngo bizakomeza yego ariko leta niyo yica ibintu ariko ntabwo ari leta niba abantu bari muri leta ahubwo b'ibisambo ariko ntabwo ari leta abo rwose ntibazabura ni abantu bari muri leta b'ibisambo ariko si leta mujye mubitandukanye urakoze cyane ku nkoso nuko ubwo ugasanga barica abantu bakivugururira batiriwe bajya kwaka ngo ntuze ngo ibyo byangombwa ko ari nabyo bikururana n'izo za ruswa kuko nuba ari igisenge ukazi niyo ugapfinyura nuba ari akazu ukakazamura bigasa neza ukagatera umucanga icyo kuko bitwaye nubwo umujyi usa neza ariko ntiwirengagize ko ari ibisambo biba bihombeyemo n'ubundi ejo bundi muri poromosiyo batanze hari ababuze ati rwose amasamake atuvuye mu kanwa eti turababaye rwose biriya bizu bizamutse hariya tuzashaka ubundi buryo bundi tubakuramo amafaranga sawa urakoze cyane kebe rero iyo twe turi mu kiganiro aha ngaha burya burya tugiharira abaturage kuko nibo bakora ikiganiro twebwe baduha amakuru gusa we yagize ati BTN mwaramutse neza ku makuru bavuze ko bazatanga nkunganire kuri transport rusange si motari tubigenze gute na mubazi mutuvuganire ni Emmanuel Kicukiro katwumva uyu nawe ha BTN alo mwaramutse neza uri ndwere witwa Bizimana Hakizimana Jean Dodier yego Jean Dodier karere mu karere ka Rulindo unyuze uyu muhanda wo hasi aho bita za Nyabyondo ndahareba Nyabyondo aho ngaho tuyo abavandimwe benshi mfite ubutaka maranye imyaka umunani yego bari barawufasha abakungu ari mu mbago z'ikigo hari ikigo twegeranye nyuma barabudusubiza bemera ko aho mu miturire yego ariko ndadepoza mu karere nsaba icyangombwa cyo kubaka bakakinyima ngo batege ngo nitwitone ngo bateganya ngo kuzakora amasite twababaza igihe bazabikorera ntibadusobanurire kandi ubwo navuye mu mujyi mvuga ngize amahirwe bancubije ahantu hanjye ngiye kubaka umuryango mbese mudukorere ubuvugizi byatubere ikibazo gikomeye ibyo byose muraza kwandika kuri nimero yanjye 078 abantu bafite ibibazo by'ubutaka 078 6633 49 05 abafite ibibazo by'ubutaka mu karere ka Gasabo kugira ngo tuzatumire akarere ka Gasabo gafasha aba baturage byanga bikunda 078 633 4905 ahangaha yaragira ati ariko ubundi bakongiye bagasubiramo bagafotora ubutaka muri Gasabo ko aricyo bahemberwa natwe hano indera mu mukuyu twaracecetse kuko ntawe tubwira ahantu henshi nta byangombwa bagira ntiyabaruye yemwe Kagame na vaneho abashinzwe ubutaka ashyireho abandi bashya kuko bahimbwa ay'ubuntu kabisa uyu ni umuntu uri indera nawe ay'ubuntu n'ay'ubusa kabisa yaragiye ati mwaramutse nanjye mumpe nimero yanyu mfite inkuru nshaka kubagezaho kabisa nimero nayivuze ni 078 633 4905 burya iyo umpamagaye uhamagaye BTN ntabwo ubahamagaye Jonathan ku giti cye ahubwo uhamagaye BTN ariko umenye uburyo ki uhamagara uvuga utanga n'inkuru nyayo bivuge rero ngo mu karere ka Gasabo haracyari ikibazo gikomeye cyane nge nabivuze ni cyakora ameze y'ubusesenguzi hari abantu bicaye mu butaka bibwiye ngo n'ubwabo atari ubwabo ni ibintu byo kudepoza onorayini ukajya gukora cyamunara ese TV cyamunara onorayini yo ntibafisha barafisha none se aha ku gisozi kuki batafisha bagomba kumenyesha inshuro ebyiri ndetse ehe nta abaturage twagaririye ubuzima bw'akagari ehe bukamenyeshwa wenda n'inkuru araza kuyijyamo niyo barayitumamo
abaturage bavuga ko nta cyamunara bigize bamenya ko kiriho ubwo rero uraza kujya mu nkuru aze kujye yinjiremo kabisa ndana aho ngaho katwumva uyu nguyu bitiye nalo abonye umugeni umugeni namumonya neza rindi amatanu kwa murenge wa Gitega Gitega aho ngaho mu Bugesera aya Gitega ya Nyarugenge Nyarugenge hano bari gucanga imihanda Yeah. Urabona nibwo bagitangira ko hakati imihanda abahuje n'umuhanda barabishye baragiye. Yabandi? Ahaturuka Nyabugogo naho babahaye urugero barabanza bubakamwe amataje batuzamwe abaturage. Yego. Burumva babahaye urugero ko bazasigara icyerekezo bazaba. Bo nibaye bategereje umuhanda ubanze yubakwe. Urakoze cyane iminota yatujyanye. Urakoze cyane. Keve, iyo twakoze ikiganiro tugira agakerejeshwa dushyiraho. Ibi bintu by'ibibazo by'ubutaka muri Gasabo by'imibya mitasiyo urabibona gute? Kuri iki cyuko abaturage bahamagaye bavuga ati twebwe ubutaka bwacu bwagiye mwinjira mu bundi niki wasaba nka karere ka Gasabo nk'umunyamakuru noneho uri murabaza wenda nka miye cyangwa bizimenye. Ngira ngo ntabwo ari ikingiki cyonyine kigaragaye urabizi hano muri Kimironko nabwo icyo kibazo kigeze cyagaragara tunakora inkuru yego ndabyibuka icyo gihe Deya mwari Apolline yaje kumanuka agiye na none turongera duhurirayo abaturage nabwo baragiye binjiranamo gutyo wanaza kukubara n'abayobozi na beje n'icyo gihe yaje abazanye kuko bagasanga hari umuturage ubutaka bwe bwinjiye mu bwundi uri murabangamira undi nawe bwinjiye mu gisigara cyane ku buryo ubona ko ikibazo gikomeye ariko cyane cyane kigaragara muri bya bice bibiri cya gice nakubwiye cya kabiri yego kijya kuba ahantu hajya kuba umujyi hajya kuba abantu bari civilize ndetse n'ikindi cya kabiri cy'icyaro cy'icyaro urabizi twari cyo twazi inyuma cy'icyaro rwimbi ariko usanga kiri kigaragara hano hantu ho mbuko ari habiri kabisa ahandi tubona hasobanutse niho biri uri buze kwibonera yuko arimo ikibazo wenda gishobora kuba cyarabayeho mu gihe hakatwaga bino bibanza yego ka kantu twavugaga ko kuza umuntu ashaka isamake kuko ntabwo kigaragara muri ya mirenge twita kari ya mirenge y'umujyi yes ya mirenge y'umujyi ya mirenge y'umujyi ni civi abantu bari civilize ngo ntakiriho ariko ugiye kureba muri ya mirenge iri kurwana no kwinjira mu gice cy'umujyi cyangwa se no kwinjira mu mujyi na ya yindi nanone iri kurwana no kwinjira muri cya gice kindi kiri hejuru yawo niho usanga kino kibazo kubera iki niho hantu hari ikika niho hari ibirishi ibiturage by'ibirishi niho hantu uzasanga bubaka nta byangombwa niho hantu uzasanga abaturage bashinze mudugudu cyangwa umutekano uko nawe yubatse niho uzasanga ibyo bibazo usanga rero hanini aho ngaho biba byaratewe n'iki byatewe n'uko abayobozi bahabonye makaryo none se nk'aho ngaho wambwiraga hano ku gisozi nizo umuntu atanga ishyamba rya leta none se umuntu agurisha ishyamba rya leta abantu ngo babibone ngo bakireke umuntu akantera ubwoba ngo uriya munyamakuru ngo ntabwo ari umunyamwuga ararigurisha ndetse uragurisha ishyamba rya leta twe dukanuye amaso ntabwo mvuganye n'umuyobozi w'akarere inyuma ahangaha mu gikari ntari kumwe n'umuyobozi w'umurenge aho ngaho yego birumvikana rero ni hahandi nyine abantu baba bakibona yuko ari hahantu hakiri ikika yego hakiri ibiryo hakiri zamake hakiri kakandi twita ko ari akatagabuye yego bakibona nyine ko harimo akantu ko kurya ikintu rero nasaba abayobozi ni uko bakongera bakareba kino kintu icyo kintu cy'ubutaka bakagisubiramo bongere bahagurukane na injiniyeri bose bajye gupima ubwo butaka bw'abaturage bamanukane na bya bikoresho bajye kongera gupima koko barebe yego ibitari buze kuba ibyo ngibyo Jonathan handi hari buze kuza ya makimbirane aze gutemana umuturage ahagure najya kuhagurisha ahagurishemo n'abandi cyangwa se najya kugurisha undi azavuga ataha n'ahanjye usange ya makimbirane arabaye haba kuvuyemo no kuguze bwa butaka icyo nasaba abaturage yego abaturage nabo ubwabo nibasobanure babe macuwa nibakure mu mutwe aho hantu ugiye kugura muri ubwo buryo cyangwa se ugiye gutura muri ubwo buryo ejo cyangwa ejo bundi urabudahari cyangwa nawe urashaka kugurisha ukoresha imitasi cyangwa uri bushake kugurisha n'ubudahari haraza gusigara umugore
Nabana. Basije mu cyangwa se asigara abana. Basije mu matsi. Niho rero hazaba bya bibazo by'amakimbirane usange birakururanye. Ikibazo kibuze gikemura. So ubuyobozi ni bukorane n'abaturage. Ubwo ubuyobozi mvuga ni bwa buyobozi nda turi kuvuga bwa karere kuko icyo gihejana na Pauline. Pauline twaragiye ravuga ati ni munyereke. Arabireba. Uzi ikintu cy'amanu cyamumanuye? Yego. Gihubwange namusanze kuri biro ku karere. Ndamaze kino kibazo bambwiye kukiza ravuga ati koko ndakiza. Wagikemuye ute? Arambwiye ati nagikemuye muri buno buryo. Navuze ko ibintu bigomba gukorwa gutyo. Mwereka amashusho nkuye kuri tele. Kuri tele. Arebye asanga koko amashusho ibyo agaragaza bitandukanye n'ibyo yasize ategetse. Nicyo cyatumye rera manuka yigirayo. Yego. Agezeyo yaravuze ati ibintu ko twari twabyanzuye nk'umuyobozi nibo bari kubikorwa. Byabaye ngombwa ko babaturage bombi basenyerwa. Umwe arasenyerwa n'undi arasenyerwa kugira ngo wa mwanzuro ushirwe mu bikorwa. Urumva ikibazo cyabereye ku kagari no ku murenge. So ubwo rero niba byakunda abayobozi b'akarere kuko ubuyobozi bw'akarere ntabwo baba bafitemo akaboko zitukamo nkuru urya ukuboko kwabo kuba kuri ukuboko kuri muri bino bintu kuba kuri guhera ku murenge mudugudu engineer hari akugisoze hari vugamo mudugudu ngo na chairman igisoza aho ngayo ntora aho ngaho mbanyafite chairman abatwi chairman injira mu butaka gute usanga rero ababa bafitemo akaboko engineer w'umurenge ukamanuka buryo usanga kenshi na executive nta makuru abafite. Executive ntabwo babizi ibyo bintu bipira hasi mu kagari. Mu kagari no mu dugu. Ukuboko kwa executive kuri mu bintu babifatira. Bakana mubeshya. Aho ngaho usanga ari engineer kumanuka no ku kagari. Rero abayobozi cyane cyane ni mumanuke mwegera abaturage kandi mukorane. Igihe mutakoranye igihe mutakurikiye ibibazo nk'ibi ngibi niho tuzahura umwe yisha undi. Nibo nkubaza ni iki mubwira abaturage kandi ikibazo cyarabaye wakabaye waragikemuye hakiri kare. Reka ngushimire cyane iminota ubuyobozi bwa BTN bwaduhaye yageze uretse ko Latifa adahari ubu ngubu bamfashe umuntu nka byanga bikunda ariko reka tubwire Latifa hari akurikirana inama sawa sawa. Reka rero tubabwire ko ibiganiro bya BTN TV bigiye gukomeza byanga bikunda bigiye gukomereza kuri televiziyo ngaha muraza kubona amakuru muraza kubona ibike ariko n'amakuru tugiye kuyashaka byanga bikunda. Reka rero Kevin ngushimire mu gitondo ubwo ngubwo n'ubundi turi kumwe. Wakoze cyane mu gitondo nabwo turaba turi kumwe. Reka rero dushimire n'abantu bakurikiranye ikiganiro cya BTN Morning Live tubabwira ngo muraba gaciro cyane gatubwire ngo ciao ciao muze guhaha muze kuronka kandi Imana ibarinde mubane nayo umunsi mwiza mwese gatubwire ngo nakagaruka mu gitondo cy'isaha 3 kugeza 3.